Look at the tangy. Yeah, I'm about to send a woman in your mufungo. Ubwo nawe ugiye kuyicuruza mena mu mufungo bakise kiyakehina gutangira hano Satish Gupta niwe wari kodinze indirimbo zose uri buze kumvamo ndetse roki nanjye namenye mu mufungo n'imbaraga zanjye bimeze bite kano nagende kasotse iki cyumweru abakinnyi bo ni ibyamamare Kumari Sanu Aika Yagnike iba background singer uri buze kumva baririmba abantu bakinnyo bagasubiramo niko gahunda bimeze Saloji kani, ndetse nabashyizemo kubereka uburyo bagomba kubyinamo bya hato na hato. Nuko tugatangiye. Tutangiriye ari ahantu mu karisiye, meze nko mu kasata kumanywa bimeze bite. Hey! Nuko tugatangiye. Kiyakehina, wamanye duhinde twinshi, ikiginde kirateguye. Producer ni Kumari, ndetse na Rameshe Turani. Ndetse kaya we nakunda na sha nuko tugatangiye dutangiye mu gitondo ahantu umuntu wagiye yubakira hafi y'amazi mbega urabona ko ntaribi mu gitondo cya kare hano wari wagiye akora cake yandika ngo urakaza neza puriya mwese muze muri bya mu gitondo Vikram Kabir Bobby muze atorore umukecuru mu gitondo yabonye cake bashyize hano yo guhikaza umukobwa witwa puriya umukecuru ari yicara hano biramucanga mama ndashonje badaje samaan lekar ngomba kujya kuri kantine nkazana ibyo ducuruza mom mama oh mom cyagenze bite ndebera oh no oh yeah dore nundi uyu mama yabyutse amagara abana batatu ni mu rugo ni mu gitondo uyu nawe kureba abona cake nanone cake dore nundi wa gatatu umukecuru ifitiye abana batatu nanone cake ku nshuro ya gatatu kureba cake iri hano yanditseho ngo urakaza neza puriya Kabir Bobby muri hehe basore muzavayo bimeze bite puriya araza kuza uyu munsi puriya ni izina ry'abakobwa nizere ko mwese muri buhuse sibyo keke ratasi sawa design kriwana twayi dekoresheje za cherries akeke bana yamana apni bedi giliye iwani ni keke nziza y'umukobwa wanjye ugiye kuza umlo kucupyo we mwese ko mbona mucecetse bite umlo kushona ngakagombye kwishima puriya agiye kudusura hari ashize amezi atandatu atadusura alegi inzu yacu agiye kwizuza ibyishimo esa kuchi nahi karegi umva puriya nakina ari bukore karegi papa puriya nakina ari bukore uvuga ngo ugiye kuza sasa muze asa nkategere uyu munsi turi tariki zingahe banche tariki 5 sibyo ati turi tariki 6 ndasaba kureba papa tri bar kya hai gulshan iyi ni nchura ya gatatu gulshan aur fir ek ek bana ke rakh dete ho wibagirwa ugategura keke sasa muzehe bisa nkaho umukobwa azaza ku itariki 5 ariko muzehe nyine ku itariki 6 aba yayibagiwe ko umukobwa atari bu agira ngo umukobwa ari buzo umunsi agategura keke hum sab jante hain ki tum kaise turabizi ukunda umukobwa wawe puriya muzehe uske batata hu reka mbaze papa njuga phone yo puri papa anjara magaye bahar milenge andar oh my god koni bamuri wure kuri station tumne uski sahliyon ko bhi bata wewe mazero kubwira abantu bose ngo bazi uyu munsi babwire ko nahari muzeye yari yahuruje abantu babwira ati mumerekeze tugiye kwakira umukobwa wanje amaze amezi atandatu adahari kumba umukobwa nta uri buze muzeye yibeshye tariki kubera gukunda umukobwa ye cyane kigori kiwe Hello Anju. Anju. Thodi bete thodi galat. Bare ni beshe. Aaj nahi aa rahi hai. Kal kasi un sa zaase. Parso aa rahi hai. Aa zaase shobundi. Wo kal nahi. Eh na ko azaase shobundi. Kabir tum bhi pagal ho kya? Daddy hum hamesha aapse sahi kehte hain aap bhi bhul jate. Papa bol ke turakwibutsa kibagirwa. Papa. Ah nibagiwe nk'ibisanzwe. Kabir. Kabir. Oh haguruka. Kuzi bar kibate ho? Jante ye priya. Iyo nebe wicayeho ni ya priya. Mwese na muntu wemere kwicara ku nebe y'umukobwa wanje mwabyana mwe muhaguruke. Muze akunda umukobwa cyane. Priya umbabarire kuba nicaye ku nebe yawe. Muze no mu rugo na muntu ugicara ku nebe y'umukobwa we. Akunda umukobwa ngo bita priya. Station ya gare. Mwitewe kujya kuri station ha handi bategera kuri muri gare ya gare ya moshi. Gare station. Gatale. Uritegwe tugende. Aji baad bhi ho. Na uratangaje. Tariki kya? Uyu munsi ni tariki n'eshanu. Ulu lekar kyu chale aaye? Priya kucusanya indabyo Priya azaze ejo bundi Priya jari he ni cye kigo gicya kubiye ko Priya z'uyu munsi bolo ebifuge ni ndakubwi kata ki ghar aja yo wambwiye ngo nsa ariko ngo tujyane kuri gari ya moshi gufata umukobwa wawe okay na ki log hamesha muje galat bani teka baranyubya arso ari yes Priya azaza ku itariki 5 ntagaresha tu
bimeze bite ese Puriya ninde Puriya ari hehe dorera kuri ro barakwerekana umukobwa irana amazina nyenye kuri ni politisi inta ni cyamamari yiga muri secondaire tubwire ha bari gukina ya mikino nyine yo kuvuga action na vérité kira ubaye iki hari umukobwa wajarira ni muri secondaire abana biga muri secondaire nuko dutangiye filme yacu hari uwajarira cyakugendekeye gute ira DJ Ira what would he Ira Ira we principal ne muje vice principal ikigo cyacu yamamagaye mu cyumba cye nabana biga muri secondaire bino bintu bijya bibaho animateri yamamagaye mu cyumba cye atangira kunkora kora bega yagerageje ibaza abayobozi b'ikigo bashaka gufata abana bato ku ngufu bigisha ambesha kazama amanota menshi Amesha lagiyo kapa Kwa wana nanona abayobozi baragowe hari n'igihe usanga kaninja ariko gahagurukira umuyobozi kugira ngo azagaha amanota Ani mate ngiye naniribi Ani none apne kamre mein bula leta hai Sala let Ila ariko nk'abayobozi mujye mubyanga Stupid idiot besher Kira kigoryi kikinye ndano Meteri jaga hoti na Cheyo badi wowe nari kuba namukubisa urushi Nikubwo iri hano Biroroshye kubivuga ariko urani vice principal इसलिए तो अपने प्रिंसिपल साहब भी उसे दबते हैं वो ना प्रिंसिपल मुतीन्या पाली जे ना गुना मुतीन्या रूल मारती जे या बनी जचले जो फटो कुंगफु ने कुमो तेरु रुश किम खेलते हैं इबात कोई चीनी ने मिचिनो या चो तुमरेक गुइनो मुकोबगा आजा कुनो बको मिजा गुचिना पुरिया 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 इचुपर जा मुगुयो नावे तुपकिरी uratubwiza ukuri cyangwa hari icyo uri bukore action na vérité hari icyo utinyuka ugakora kiba kitoroshye okay njye ngiye gutinyuka ngira icyo nkora bitekerezo Puriya ugomba gukora ibyo tukubwiye byose okay mubwire icyo mushaka nkora simbuke mu idirishya oya kandi pani se nahana nahi meste kaju chirane hai none se njye kwiba oya murakina ngo nkore iki mubwire kwai ni batayega sirf ila batayi reka ira abari ukubwira icyo ugomba gukora hariya uyu mukino niko bigenda hamari vidai ka uyu no mutsi wacu gusezera ku ishuri turangije secondaire nge teachers nge abari mu nababyeyi bose n'abayobozi b'ikigo baraza kuba bahari bihunge or vo vice principal bi hoga bas ndetse nuri ya muhehesi araza kuba hari vice principal turagira ngo uze kumukubita urushi imbere y'ababyeyi mu nama y'ababyeyi nicyo bamutegetse dore ababyeyi hano baje gusezera umwaka w'amashuri urarangiye umukobwa aramutegetse tugomba gukubita vice principal rushya tobika swagatse haj pure bharat imutsi maduna madubani school ikigo cyacu ni ikigo rwose cy'igitangaza mu kigo cyacu dore urubivuga ni wa muhehesi 15 varsho me kaduna school kira kigoryi bike kai pure yagenda umukubita urushya twa wabitwijeje Ije bacu munyeshuri witwereza tugiye kugiha Puriya Puriya abne tigege byo nokuri Miss Puriya vaccine we tugiye guha igihembo cy'umunyeshuri witwaye neza ibindi bigo iyo umwaka urangiye bahemba umunyeshuri witwaye neza habe mu manota discipline n'ibindi byose sasa Puriya bagiye kumuha igihembo cy'umukobwa witwaye neza ngakurira nanjye ujye ubona bami bihembo by'umusobanuzi w'ibihe byose abambyibitseho None bageze bararambirwa bamicyanywa nambwira ati cy'umusobanuzi ibihe byose waba ugikora waba utagikora Puriya agenda kubita umuyobozi urushi Puriya bagiye kumuha igihembo cy'umunyeshuri witwaye neza baramutegetse ariko abagenzi bati kubita umwarimu urushi umuhehesi Puriya afite ubwoba Puriya akubita umwarimu urushi uyu munyeshuri yitwa Puriya yiga muri secondaire arangije uwa gatandatu Aur umid karta hu ke Priya jahan bhi jaye yego kabwa rwose atuma ishuri ryacu rigirishe miteka ikigo bita Madubani ukobwa yaje imbere y'abanyeshuri n'ababyeyi Felicitation wa mwana wakoze neza yibitse hagahembo Felicitation Puriya ari bacyakigoryi cya vice principal ndagikubita ingumi kijya kiduhohotera nawe wa munyeshuri ari mbara umwarimu ugishaka kubahohotera muzamukubita ingumi Puriya byaramunaniye gukubita vice principal byaramunaniye reka abanyeshuri bose mwese mufatire urugero kuri Puriya abona wa mwana cyafashe ku ngufu arababaye kandi ni inshuti ye umugabo yari imbere y'ababyeyi aba yitwaye neza ababyeyi bavuga ati rwose uriya mwarimu ni inyangamugayo umwana aragaruka agaruka imbere y'ikigabo
Bigenze gute Priya? Hari icyo ushaka kuvuga? Yes so. Yego. Niba giye kugushimira. Tagira gukurikira filime. Akubita vice principal urusha ababyeyi bareba. Ibi ni ibiki? Imyitwarire y'inzerereza umukobwa afite. Aho. Ibi ni ibiki? Umukobwa zani imbere ya mikoro. Umva amagambo. Imbere y'ababyeyi n'abayobozi. Ntabwo ndi kwicuza kuba vice principal mukubisa urushyi. Ndabizi tugomba kubaha abarezi bacu abarimu ndetse tukabizera tukabaha cyane ariko uyu mugabo ntabwo akwiriye kuba yaba umwarimu ndetse ikigo cyose kiza imyitwarire mibi y'uyu mugabo iteye isesemi ajya ahamagara abana b'inzirakarengane b'abanyeshuri yigisha abana badafite icyo baza akabahamagara mu cyumba cye yarangiza agashaka kubahohotera uyu munsi yagerageje gufata inshuti yanjye magara ku ngufu niyo mpamvu twahisemo iki kibazo kukikemurira kuriya yavugishije ukuri ndabizi bino bishobora kumviramo ingaruka zitari nziza ibyo nkoze ahari mushobora no kunshyira kuri lisite y'umukara kugira ngo hatazagira ikigo cya universite kinyakira kuko ndangije segonderi bishobora kuzangiza kariyeri yanjye iteka ariko nakoze ikintu cya nyacyo nkubise umuhehe sohotera abanyeshuri ndetse nazaza nongeye ngahura n'umuhehesi nk'uyu namukubita umuntu w'umurezi sohotera abanyeshuri Direkiteri w'ikigo yamukomeye amashyi n'abandi bamukomera amashyi iki ni igikorwa cy'ubutwari umwana akoze nimba umuyobozi abe n'umukoresha wawe mu kazi agerageje guhohotera yitwaje ko ari umukoresha wawe jya ukubita urushyi inzererezi ujye kuyirega mukobwa yavugiye abandi bakobwa uyu mukobwa uyu munsi akoze ikintu cya nyacyo ndetse ntewe ishema nawe nanjye ubwanjye kapuriya yitaye ku ngaruka zambaho nirukanye gurati ndamwirukanye inzererezi nyirukanye mu kigo cyanjye baramwirukanye abanyeshuri barishima puriya hakoze umuti ni umwana w'umukobwa kigabo baracirukanye dore ngo icyo kiracaho ababyeyi babireba puriya bamukomeye amashyi barakwereka mu gitondo muzehe hariya ni inzogera yarasonye saa kumi n'ebyiri zirageze katorore uyu munsi ni itariki eshanu puriya araza kuza uyu munsi araza saa moya usinziriye turi saa munani z'ijoro umukobwa ngo araza saa moya za mu gitondo muzehe iyo disi yumvise ko umukobwa agiye kuza buri bitotsi barakwereka musaza wa igari dore basaza ba puriya ninde washyizeho aramu ya saa munani z'ijoro hari umuntu natwe wabidukoze ninde wadushyiriyeho aramu ya saa munani papa rero wabikoze puriya saa moya turajya gufata puriya yashyizeho aramu saa saba n'abana baragowe muzehe akunda umukobwa we cyane ku buryo basaza be bigeraho bikabatesha umutwe barakwereka muzehe saa kumi n'imwe yari yageze kuri gare ya nyabugogo agiye gutegereza umukobwa we puriya gare ya moshi iraza saa moya umusaza saa kumi n'imwe dorari kuri gare ni muzehe akunda umukobwa we cyane kumbe hari n'undi musore w'umuturanyi yazanye indabyo hakurino azanye indabyo azizaniye umukobwa puriya mwaramutse ajeyi wakererewe gare ya moshi iraza saa moya noruje saa moya n'iminota icumi gare ya moshi ariko ntabwo irahagera iyo ihagerera se kugira umuvuduko utari kubukererewe uri guhisha iki inyuma yawe Mr. Baxi ntacyo uri guhisha iki kuri muzehe yazanye akarabyo kamwe wa mugingo indabyo uzaniye umukobwa wanjye ni nini indabyo rero zawe nizo ngiye kugumana nzi umukobwa wanjye uramuha kano kamwe cyane ni umukobwa wawe ni umusore witwa Jay nawe asa nkaho akunda uriya mukobwa cyangwa se akaba ari inshuti ye ni umuturanyi wabo ariko nawe ategereje umukobwa si wa mugihinga we hari gari ya moshi uri kubona fata n'indabyo zawe ni umusore witwa Jay nawe ategereje uwo mukobwa kwaza ndetse akomeje kubona gari ya moshi ije kumbe gari ya moshi ntabwo irahagera bimeze bite bakise kiya kehina ni uko tugatangiye ngo murashaka kumenya kiya kehina bisobanuye iki umusore yahise atangira kubona ari kumwe n'uwo mukobwa bita puriya ndo baracyategereje muzehe akunda umukobwa we cyane n'uyu musore w'umuturanyi witwa Ajay itangazo gare ya moshi yagombaga kuza shimura iraza kuhagera nyuma y'amasaha umunani ikererewe amasaha umunani bitewe n'inkangu yabaye mu nzira reka tube tugiye heza tujya ahantu habaye inkangu uri umusazi
twamenye ari ese iyo nkangu yabereye tum to priya gubat priya uramuzi kufakira umwana oya earthquake priya aja zarur yabi nkangu yabo mutingi top priya gomba gushaka kunagera hano uyu munsi kumbe priya dore koko yavuye muri gari ya moshi acinzira y'amaguru agomba gutaha uyu munsi muse haramuza tumwana wange yambwengarazo uyu munsi uyu munsi icyaba cyabaye cyose agomba gushaka kuburyaza kari kugenda ka lift bakimye lift do sche umunyeshuri urangisha secondaire kigwaryi do ni ninca y'umukobwa irangije secondaire ko irukinire kureba gutya bona indi modoka ije abizi abdete uyeva la ke senir reka turebe nimba atari buze guhagarara rustom ujayigana kuna turi bukererwe mu bukwe aba nje ndike ibindi jao aza stani wa sababu karaga ngo gagase mu muhanda hagati icho kri we nakara umuhungu n'umukobwa icho kri shebane hard kan ala none ko katava mu muhanda ari kugusaba lift ariko usko lift dede cyari gusaba lift mufashe gakiranana yuzu ibyo ndaranyanduriza imodoka eze ehad va mu nzira wanzererezwe umukobwa yanze kuva mu nzira umukobwa arashaka lift ku ngufu va mu nzira cyangwa ngugonge usaza cho Hega kubwa gatinyuka Rustom gari rock Rustom agari kimodoka Ene lift up Reka dure amukobwa lifti Gari gandisha se Imodoka yanjara yanduze Ito bebe kut Reka nyisimbu kanyifimu Ene su Buritsi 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 shiri Pele pori ya mari gari gandiki dine Uyi mukobwa na nyanduri zimodoka na gondi umu wabariri Umukobwa asaba lifti kungufu Bamu shize muri butu ngatanduze imodoka Uyu musaza aratwika. Bese amushira muri butu. Nitwa nde nitwa Puriya. Puriya bamushize muri butu atanduza imodoka y'abana. Puriya. Nitwa Puriya. Karabasakuriza. Naka ninja. Uko dutangiye filime yacu. Uze yaje gutyo. Imodoka. Kugera hano hari igiti cyitambitse mu nzira. Mana yanjye. Naba mu lift ni wa mukobwa Puriya. Katorori Konai Woh larki ne kya cheek mari ke pura darak raste pe gir gaya Rustam Woh larki ka cheek se thodi ho gaya Ye to mausam hi aisa hai na Mausam aisa lekin magar Aage aage Mukobwa durari hano Va muri boot Umuhanda wifunze Ntugire ikibazo Rasta pata hai Zindi nzira ya hafi yatugezayo Shortcut barkam nimbe Nago nakwizera kuri ibi wa mukobwa we Ari injira hoiga Nei Nago wamenye ibyago bidutegereje Bari mbatai we rasti meme Nago najana nawe Kya karenge idari bai Rustom were icara hano utegereze Aga chukri bolti usko shortcut malum hai Nimba mukobwa avuze kazi nzira Kandi iyo nzira ikaba itekanye ndagenda Yala Mere gari Yinjira modoka kandi ya mukobwa yandurisha imodoka umukobwa ari kwanduza imodoka y'umusaza barongiye bafata inzira barerekera umukobwa ngagiye kubacisha inzira ya bugufi umukobwa ari guserebura atashye iwabo arangije za kaminuza yageze hano kumba inzira ntihirangirira god yekide tugeze gari kirogdi anke ucagaritse imodoka komeze ashikirawo agi hano ni umuhanda urangirira waninjo eh mujhe pata genda hazi neza asta hari urabona atari inzira se hasi Sungera kana nije mba umukobwa numusaze gariye ko imodoka yange nagari ndege naga dorana umusaze yamanuye imodoka kumusoze ejo umukobwa numusaze dorana imodoka ari kuyinyuza umukobwa numusaze nakana kikubaganira kagakobwa gonae nika yanzira y'umukobwa yabugufi tugejeje mu kiyaga umukobwa arabireba bonsimye imodoka yange urabona rubwato galapa ramse jase kadukomeza imbere ariko mu buryo bworoshye Aya mazi ntago ari maremare ntago twarengerwa turete tugenda dufatira iyi nzira hari hari inzira ye Lucy so shut up Rustom wifuka ibyo Astahe umukobwa nimba kubwenga inzira niriya umvira uyu mwana w'umukobwa tugende Karu he sasa imukecho none umusaza ari kumvira umukobwa tugende rata Icyaltaho tugende bambutse imodoka naga kubwa kagasazi kitwa Puriya Uncle thora right lane na kati buryo kati buryo iburyo si chukre bolti right kore ibyo umukobwa gutegetse eh kangari kirara I'm not right agari njye utwaye imodoka iri hejuru y'amazi ari ubunyagase baratwaye dore imodoka ibyayibayo imodoka y'umusaza station pass me he me chali nje rero gari ya moshi station gari yahiri hakurya iri yandagiye muze bye ni winkoraho afar mujhe hamesha uru rugendo nzarwibuka ubuzima bwanjye bwose nange sinzarwibagirwa Bye muze yarababaye koko umukobwa fayo papa umukobwa yahageze papa eh bijari gizi bikhari gi aure ani babantu basabiriza bari kugenda bashaka ba papa wabo kahiye priyato ni senda cye kuri ani Puriya ari kuguhamagara papa
papa kumbe umukobwa arasa nk'imbobo puriya papa umukobwa yaje asatyo uze yakunda umukobwa w'icyane bimeze bite nuko batashye mu rugo bameze bakobwa muri mukiciro cyamfata akamoto rakishura amageze imana ikomeze ibaho umugisha cyane ibintu mbonera i Kigali umukobwa muri karitsiye bari kumwe n'inshuti ndagufashe rekura ariko priya pata वैसे तो मुझसे बड़ा कहती रहती है कि नीना अजय मुझे तुम वाली मुखब गौरव का गजे टेका ना गमगी था हो बता नीना मैं क्या करूं अच्छा तो ये डेवलपमेंट है अंजू का चक्कर अजय से या चक्कर सासी मुसरी अकुंडा मुसरी तो कुआं जेरे का जेना गमगी था हो यार मैंने उसे पता नहीं इसे गुरा मुकुंदे ना गा कुंडा मेरी तरफ नजर ये शुकन चुबा यंगन दे बारी कुन्हा का मनी था हो आगे हुना नो जरी चिवा सुंदा सा कुगुआ पास इंदा भी गुफा शमुंदा गुआ पास या अजय वो तेरा दीवाना हो जाए नो अजय सा गुकुंड दुरा जय अगर अजय मुसाजा आज एक जबरदस्त एक्शन सीन होने वाला है कहाँ इस पहाड़ के पीछे umva inyuma y'umusozi yagiye kuba ibintu by'amastanti b'abantu bakora ibintu bidasanzwe kumbe abantu bagiye gukora ibintu bidasanzwe ku musozi ruguru uriyo bamwita Saif Ali Khan ni icyamamare dore nguyu ni ikirangirire umusore asa hano abantu babashe gufana y'ahantu haba abantu bakora ibintu bidasanzwe by'amastanti umusore arenza fata moto rebe ko yayirenze umusozi dore umusore ku musozi hejuru fata moto vayo musore kugera hano katurori musore yaje agiye kurenza moto umusozi umusore tutasi n'indi avuye kuri moto bano baje gufana abafana barahari buriya usenya urwe bamutiza umuhoro ubonye umuntu uvuga ngo arasimbutsa moto umusozi urabwira ati rukanka rwose umugurira na esansi ngo ku mana yanjye arapfuye yarengeje umusozi moto uriya musore ni bogari abakobwa baramusariye bamwemera ko n'ikirangirire umeze nka roki umwe ku mumu yarukarandenze do ni icyamamare umusore yaratashye iwabo wa musore kugera hano ni umusore w'umubakire abafite abapagasi baza kumuseriva do hari uri kumureba राहुल तू मेरे साथ ऐसा राहुल रहो कुछ कोरी भी नहीं भी कुरिंजे आहूं ती मामा वावे और कहा ऐसे खतरनाक खेल में नजीर उम्मीद से कैंच को कोरी भी नहीं भी युम्गा नजीर दगा सिंबुची शम मोतो कुमुसोजी रूम फना गुब्जा शमी शम अब जे अगर तुम्हें कुछ ऐसे जिसे चिकुबा हुआ म्गा ना वे हुआ तो नहीं ना आची नर कुछ अंबायो हुआ इमान शिमगे ने उको बाये ने सुमेस नेजा कह रही हूँ अरे की निगा सुपर यानी मंगु हाई चलेगा रुको दूसरों जिने उकोरा बिरा बीन umwana aragenda gasimbutsa moto imisozi n'umwana w'umubakire ntabwo nkundira kuzengurukana na turiya dukobwa tw'utuninja ubundi biriya bintu by'ubuhehesi ni ibice burimo byo kujya mu bakobwa wa mwana we ntabwo waba ari seriye uba uri kubabeshya ntuzongere kubikora kugenda uhehita abana b'abandi ikindi ugomba kunsezeranya kutazongera gukora biriya bintu by'imikino mibi cyane wa mwana we rahuru wa mwana uri kunyumva uyu ni mama we rahuru nsubiza mama ndakwiyamye wana rahuru wa mukinga mama mama tumenyere uyu mwana afite disipuline nke mama n'undi munsi ni umwana wo mu bakire wigize nabi rahuru abana bacu rero bavuka bagasanga ababyeyi babo turi abakire nabo bajye batworohera ntibazi ukuntu tuba twaravunitse baraza bagasanga twakoreye amafaranga bagatangira kuyabyinira mu mico mibi gusa rahuru Rahul, uyu ni papa we papa w'abahumura muze yabavunira mu mafi abantu bakunda kurakara ntabwo baba ari abanyabwenge ntabwo ari igikorwa cy'ubwenge mama wawe bari kukubwira kubw'inyungu zawe jya ugerageza umwumve abakwifuriza ibyiza genda umusaba imbabazi basi uwo ni muzehe saba imbabazi mama wawe umbabarire mama mbabare tugaruke kuri ino uyu musore ni umuhehesi mama we twumvishe ari kubimubwira twumve muri kano kabari niho puri yari ndetse na wa musore ya jay baje kubyina yo barabyina a jay ari kumwe na puri bari kubyina wa musore w'umuhehesi aramubona wa musore w'umuhehesi aramubona bamwita rahuru atangira kubyina satira uyu mukobwa ni wa muhehesi bari kubyina Michael Jackson
bari kubyina indirimbo yitwa Billie Jean imwe yadusaba Imana bari kuyibyina hano gusa uyu musore ni umuhehesi bamwita Raoul avuye iwabo mama wamaze kumwiyamatuye wa mwana we wagabanije ubuhehesi atangira kubona ka gakobwa kacu bita Puriya araroba do we do iki gihungu ko tutazanye ndakwiyamye ni igihungu cye gihehesi kitwa Raoul ni icyana cyo mu bakire umva twigendere hey Kabir tekin kabir uretse gato wo khubsurat ladki ko uriya mukobwa mwiza uri kubyinana nawe nindi mar bhi dance kar rahe the tumse matlab bas yahi nashaka kumenya iki main bahut achi tarah janta hu ki tum umva icyo ugamije ndakizi Raoul uyu ni musaza we ladki niye uriya ntabwo ari umukobwa usanzwe wibeshye ngo namurebe ndakwiyamye umwe nyine uyu umwiyamye ni musaza wa Puriya ati turakuzi gahunda zawe nyine nawe uramutse uzi umuhungu umwe Yesu kumva atangiye kubaririza amakuru ya mushiki wawe uhita umwiyama urugero nka Nshuti Joseph kubuza icyo ashaka ni ukugenda akabeshya umwana ejo akaba aramutaye cyangwa wumvishe mikoroje nari kubaza sister wawe yatinze umusore yaje ku ishuri ahorana n'abakobwa tuze kubona na saa kumi muri kantine umukobwa bari kumwe uyu munsi ejo siwe baba bari kumwe barakwereka wa mukobwa Puriya yaje ku kigo wa mwese Raoul aramubona muri kaminuza umukobwa arangije secondaire yisaza kwiga kaminuza umusaza we yamuzanye kuri moto mva n'umunsi wa mbere rero uje muri kaminuza yitwa ngo iyo uza kubireka ya kaminuza yitwa iyo ubireka witware neza Anju Puriya bite afite inshuti ye bita Anju bigana hano muri kaminuza baje mu wa mbere bahita mukaka ntabwo uba wiga mu mwaka wa kaminuza uba wiga mukaka abantu biga mukaka bite hano bari mu kigo Sokrabi samana bitak bhar kyu pada hai andar kyu nahi rakha kuch bhi no bichuruzwa byose bikiri hano wo store ka darwaza andar se icyumba twari kubikamo cya stock bagifungiyemo imbere se bande icyumba gifungiyemo imbere sasa uyu musore afite kantine ku kigo cy'amashuri ni musaza wa Puriya kureba stock ye hari abanyeshuri bari kuyisomaniramo n'induri yo kumbe ni Raoul Raoul kamara out stock ye nona sasa iyi kaminuza kantine iri muri kaminuza ni ya musaza wa Puriya sasa hari uwagiye afunga stock y'iyo kantine ni Raoul ajya gusomaniramo n'abakobwa ni umusore w'umuhehesi cyaro isi va parne clo soka muri stock yanjye niko mvuse Raoul ni Raoul simani kubuje kunyicira umuti mwana umuntu ari kwirwana bigenze gute VK nanga ama kiri guteza ibaso hano mugingo we iyi matka se yaho gusne gute wibeshye ukajya muri stock yanjye hano na hantu nkorera ari hotel hehe ntaga ari bwa buroji muke muke mu bwa make muzanira mu mico yanyu ubuhehese iki yesa VK tayar ni ibintu bisanzwe lekin aga tuje nahi pasand ariko nimba utabikunze nago nzabyongera sibyo come on Tania Tania twigendere ni umusore w'umuhehesi ndaje Tania ndaje Vicky wo ladki kon thi yaar jiske saath tumhari uriya mukobwa nabonye mwasenye mu gitondo nuwe mucumbaza oh ese nakubazaga gusa je bahut khoobsurat nabonye ari mwiza ndashagura umva nkubwire Raoul kise tum du ukume kure uriya mukobwa cyangwa ibintu nibizakubere byiza nehe uriya mukobwa nagamise nk'abandi koko mujhe to badi chalu dikh rahi thi kal raat kisi aur ladke ke saath ishoro jaise namubonye ari ahantu ari kumwe n'umuntu ladki meri bhai uriya ni mushiki wanje tune agar uski taraf aako niwe beshukana mureba nago nzakubabarira niyame kuri mushiki wanje wa muhehesiwe uranyumva ni igisore cy'igihehesi fike asi bate ke phadak jata yaar nawe isusara kubusa relax tuza esa kuch nahi hoga bintu nk'ibyo nago nabikora nimba ari mushiki wawe har ladki ari kumenye ko nabara abakobwa bandiregane leta bafite basaza babo hari umukobwa utagira musaza we eh kigorji wabona usore yafuye yo katorori afite kantine muri iyi kaminuza ari hanagiye kubona abona cya kigoryi cya ajeyi nako cyarahuru cyatangiye gutereta mushiki we ahita avayo aragifata sinaguhe gasopa kuri mushiki wanjye tangira kumukubita tangira kumukubita kuri mushiki wanjye ndakubita ya sisteme ya mabano Vicky nago cyakurwana nawe aramukubita चले बोला था ना मेरी बहन के साथ बात नहीं करने का रखो ये मैं खुद मुशिक हूं आज बहुत हो गया वे भैया मैं तुमसे सास आज सिचा कुरवाना नाउ भैया मत मारो मुनागानो कुरेस करी अरे गुकुबिता राहुल अब ये बसे बिची को बफायो ये ने मुशिक हूं आज प्लीज अब ये बसे बिची को बफायो आई से स्टॉप इट वे रिचरा हो पीछे सुबिरी न्यू और आइए सब ये बिची मेरे कुछ अंबेरियान अंदर मार पीट बड़े कुरवाने मरी कैंपीस
Oh my god. Mane anje. He's bleeding. Umwana ari kuva maraso. Patale ja. Mucyari kwa muganga. Mere office mail. We fikingwe no muri office yanje. Mwese musubire mu mashuri yanyu. Muze yavaye. Bahise baza no kuri police. Muze yaje kuri police. Umukobwa nawe yumiwe. Musazo yaje kubita umuhungu ngo nuka muvugishije gusa ari kumutereta. Ngaho gutereta bitemewe. Nta cyagiye n'umuntu waterese. Ariko ribi gufatiye kuri under 18 nibwo menya ko nta cyaha kiri mu gutereta nyine. Or the student ko your name? Uriya munyeshuri ni umuhungu wanje. Umwana wanje. Gute yatinyuka mama w'umuhungu. Ek mamuli sa kya? Kare akamu kubisa na gahungu kasinye kontere yo gukora muri kantine. Yaje kubita umwana wanje bamujyana no kwa muganga. Mene police ko bi bulalia. Niyo mpamvu nahamagaye police. Sahab. Hum sab trustees chahte hain. Mwese na principal mugomba kugira igikorwa mukora. Nabandi bayobozi b'ikigo. Eh wanu uriya musore wari ufite kantine mu kigo mugira icyo mukorera. Since foreign rat kare. Or police ko is campus pe aane ki ijazat. Mwemerere police se muri campus. Giraftar. Bafungiriye abandi. Musore police yahise imufunga. Yakubise umwana w'umukire. Bahise amufunga. Ba. Sab, aap mere bete ka license rad karwa dijiye lekin use arrest mat karwaiye please. Mr. Bakshi mere haath mein kuch nahi hai. Aapko jo kehna hai. Umva mumuhagarike gukorera hano ariko mwimufunga. Ndagusabye. Sasa dijiye. Umuntu uko mushaka ariko mwimufungisha. Gereza ni mbi. Raji please. Uri kwangiza icyubahiro cyacu. Ata ke ladke ko pehle sochni chahiye. Umwana wanyu yagomba kuba yitonze na mbere. Agomba kwishyura ibyo yakoze. Bato suni. Bada umusore bagiye kumufunga yaje kubita umusore w'abandi ngo nuko yaterese mushikiwe. Ako kanyo bakubisa bavuye kwa muganga. Nirawuru. Inspector. Nirawuru afayo. Aap ine chhod dijiye. Uwo musore wangu bise ni mumurekure. Uyu ni wa muhehese. Lekin aapki mami ne hi to. Ariko mama wawe yatanze kirega murega. Di? Lekin ye jhagda hum dono ke bich. Ariko ni nje n'uwo musore twagiranye ikibazo ntago ari mama wanje. Taje ne karna cha. Je uwo musore wangu bise nago nca kumurega mumurekure. Nirawuru uravuga ibiki? Kitna mara. Ya gukubise cyane. None urashaka kumubabarira? Ha. Yego. Bilkul nahi. Oya. Mais ise kadi se kadi sasa tel. Cengo bakora ko cuba yagahanwa. Bagomba kumufunga. Mama wikwivanga mu bibazo byanje. Inspector. Ne muje pehle hi one kiya. Uyu musore yari yamaye gasopo na mbere. Ni nje wakoza makosa ni nje mukuye kuyarenganyiriza. Ni makosa yanje nagaraye. Raul mama ndakwiyamye. Mama ndakwiye. Sasa dore uko ari kubivuga babarira umusore wa mukobwa kishima. Abahehese we nago bazi. Ne jani dije. Mumure kuragende ndamubabariye. Kiko complain hi nahi hai. Ubwo bakubisa dashaka kurega ntago turi bumufunge. Ego. Mama arababara. Dore muhehese. Urakoze mwana wanje uri imfura dore ababyeyi ba wa mukobwa puriye ngo baratangira kwishimira Rawuru. Wa mwana uri imfura. Umwana wacu uramufunguje. Kumbe ni technique y'ubuhehese. Umbabarire fiki. Dubara. Ikosa nakoze ntago nzarisubira. Muvandi. Ntago ubona ko umusore w'umwana mwiza ari kugusuza. Tugende mushiki wanje bano ni baba hehese ziriya ni imitwe. Iriya ni kata agakobwa dore karubye mbega umuhungu w'umwana mwiza ababariye musaza wanje kumba umuhungu utarabona icyo ashaka nta kintu adakora niba akababeshye n'imodoka arayiguha ariko karite jone kaguma ku mazina ye uyarongera arirwaza kumbe ni muzima do Ewa na puri ari kumwe na papa we mu gitondo muri sporo. Kumbe dore wa muturanye Jay. Lekin ladka Ya. Papa ura muhungu n'umwana mwiza. Chai ni bahut acha hai. Mujhe to hamesha se bahut pasand. Bakomeza imbere. Usi pehle se jante ho? Papa usanzwe muzi se? Tab se janta hu jab. Tab usi. Ha. Kuva afite imyaka 10. Oh I see. Ugo papa yapfaga. To sara business akele sambhalta hai. Ha ye aur uski ma. Lekin kwena mama we ni bakurikirana so business. Alia. Pass hone ke baad. Kumbe muzari kuvuga Ajay. Me. Kali tu deka. Papa ura musore wamubonyesha kuri kaminuza. Kariyo. Uravuga nde? Ndavuga Rahuru n'umwana mwiza. Rahul ki? Je nari nzi kuri kuvuga Jay uri yatunyuzeho. Papa. Papa uravuga ibiki ngo Jay? Umukobwa atangiye kubaririza amakuru ya Rahuru yamubonye ko ari umwana mwiza yafunguje musaza we. Big. Good. Ha handsome Ellie. Ura musore Rahuru ni bogari. Oh my god. Kawa. Mana anje. Ise bo zaruri bat kani. Ngomba kugira ikintu mbira Jay. Ali. Cyangwa se Anju anyice. Ajay. Ajay. Ajay wibuka umukobwa arashaka guteretera Ajay umukobwa bita Anju. Ajay. Okay. Kiri cyo ngubaza. Jo. Mbwira. Tumhari zindagi mein koi ladki se ari umukobwa wabukundara? Ha ladki. Umukobwa yego. Lover. Umukobwa nyine nka sheri wawe. Ab kya bataun? He. Ese ni gute nahita nsubiza yego na oya. Eh. Yigira isoni. Kizukuri. He. Ese ufite sheri cyangwa nawe? He to say. Hari umukobwa nkunda
उसके बारे में को सिंज नेजा पक्का पता नहीं है लेकिन मैं जानती हूँ Jericho ndamuzi uwo mukobwa naragukunda cyane ese uravuga ibiki kumbe uyu musore yikundira uyu mukobwa wo tumpe jan chirakti uwo mukobwa aragukunda yaragusariye ndarahira se akeli me mili ese uwo mukobwa nze kuguhuza nawe cyane rwose muza nawe je ite utavle mat ho मैं तुम्हें आज शाम को फोन करूं ओके ndaza guhamagara nimugoroba ese za kumubwira A1 nagupangiye J muraza guhura yaje kubwira yancuti ukubise passe ya mazi A1 uyu musore yaje azanye indabyo bagiye kuma passe we azi kumukunda ari wa mukobwa aje yatangiye kwibona ari kumwe na wa mukobwa are anju anju ni wowe urakora iki hano What do you mean? मैं यहाँ क्या कर रही हूँ? उरफ़ किसी कुर्चो? गले लगा रहे थे मेरे साथ गाना गा रहे थे। गाना गा रहा था? मैं? जनाइत को अर्थरी कुरी निम्बना तू नब जिना नंजना हुई। ये पता चला कि तुम मुझसे निम्बो ना मेन्यू कौन हुंदा? प्यार अब देखो तो कौन जो? अंशु हुई बेशन आगों को कौनता है? तू कोई प्यार? जैसी इंगो कौनता पे हो या जे? अजे ये कौनदीरा? नाजे अजे न्यूम्फा wivuga gutyo wimbabariza umutima me gerageza unyumve Jeff tundi muntu nkunda sasa ari giye umuntu azaka kuririra ukumirwa sasa nge n'ukuri ndagukunda umuko musore ati nge nikundira undi muntu kwene kawo niye nge nago nkwiyumvamo pe umva barire aje yacaho uyaje arira banyons wirira anju ibintu biraza kumera sawa galela gata yansebeje twabyinanye yarangisha arambira ngo ntaga nkunda chuchika riko mwishuri bari muri kaminuza biga mu kaka biga mu wambere nibwo bakirangiza secondaire nagi filime yabura abantu biga mu kaka bari kuyireba bastu roma mvande hano kubgaye wirira umuhungu nimba yakwanze se ne muhungu wenyine sasa uyu mukobwa no ari hano agiye kubona bona wa musore bitara wuru ya musore ni bogare kombo wa musore atangiye gukunda no muhehesi priya priya Get up. Haguruka ntusokera mwishuri gusakuza. Madam ndakwinginze. Out. Sohoka wanzererezwe. Kuri abaramwira ukumbe baranasonenye. Twigendere. Yeah. Katururi. Ni muri kaminuza. Uyu mukobwa Puriya akomeje kwirukanga kuri wa musore bitara wuru. Ndetse rawuru ngo nuko yababariye musaza we. Gusara wuru yabikoze yabipanze n'umuhehesi. Twe turamuzi. Na muhungu ni bogari uziko yenda kumera nka roki umukobwa arakurikira na wazana bitera wuru umukobwa ari kwizirikaho namuzi bahat acha tha nje narinje kugushimira ibyo wakoreye musaza wanyu cyagiye narinje kugushimira umusore w'umuhehesi rirafite no kuna ita kwereka ko nta kintu akeneye atagushaka akakwiyemera ko kagira ngo nanga wonda afite ndashaka kugushimira ariko sinabonye amahirwe ubwije kuri tumwe hote na iyo bitaba wowe umusore yagiye mwiyemeye Ya systeme ya nchuti Joseph umwana ukamwereka kutamukeneye akajya gasara uriya musore ari yubaha bwahe katrore musore yiyemeye kumukobwa mwereka gatamukeneye do mukobwa vayo iyi systeme irakora irakora iyi systeme yo kwirandi ninja mva muko wampaye amahoro mwana umuhehesi wundi ni kuri yabigenze yabonye ko wamusariye na wakwiyemera akakwirijyaho excuse me rahul mbabarira gatora wuru umukobwa akomeje kumenyendaho gira icyo ngusaba yego umukobwa fayi rahul rahul tumuche avoid kuki ukomeje kumunga na jab bhi tumse baat karne ki koshish karti hu tum buri gihe cyo ngerageje kuvugisha urampunga ukagenda akiri iski baje umeze nkuri kuntu kunsebye ibi nibiki dekuriya Priya, insert ntago mbangamije kumera ngo ndi kugutuka cyangwa kugusebya. Bhai Vikram ko naraz nika. Ariko mbangira ngo musaza wawe Vikram atambonana nawe ndi kugutereta cyangwa tuvugana kandakarira. Main nahi chahta ki tumhe lekar uske aur mere beech mein aur jhagda. Sincha kongera kurwana na musaza wawe dupfa wowe. Tere. Rero byaba byiza ugumye kure yanje musaza watazanyikubitira. Kase yehi ek mission yo mpamvu yonyine yatuma nge nawe tutaba inshuti. Utse dur bhagte ho. Niyo mpamvu nyihungisha umunga. Ntago ushaka kumva ukuri. तुम बहुत खूबसूरत हो प्रिया उरी मिसा प्रिया बहुत ही अट्रैक्टिव ndetse uri numukobwa wakuru umuntu wese mujye tumari taraf kicita hai ndetse ari n'ikintu buri kiyo ngubonye kiba kinkurura kikunganishaho froch bini satik kandi ubwo wakwimvisha ukuntu ngukunda wa mukobwa we laqatse tumari dilo tu kuva bwa mbere twahura wangumye mu mutwe samahali kose nananiwe kwifata iyo uri ruhande rwanje ariko ico mfite ubwoba cyaba byiza ugumye kure yanje nange nkaguma kure yawe musaza watazanyikubitira एक और बात कहूं प्रिया
ikindi kintu nakubwira Puriya. Miss Yellow Dress me bahut khubsurat. Iyo wambaye utwo twenda tw'umuhondo busa neza. The fact is my favorite color. Ndetse rwose byarahuriranye n'iryo barankunda. Yesu Kristo mbega umusore ni umwehesi. Yego come on nabyo ngo ndi mwiza. Uyu munsi nze kwambara iki atangiye kujya atekereza utwenda ari bwambara agiye kwiga. Buri mukobwa yatangiye gufatisha kuri kaminuza yigaho. Abasigaye yitondera imyenda ari bwambara agiyeyo. Morning, Papa. It's a very bad morning. Papa, ni igitondo kibi ndakwiyamye nawe bundetse. Ndakwinginze bugiye. Umukobwa ari gushaka imyenda yo kwambara ngo ajye kwemeza umusore. Priya kamura tubaso bafkiwe. Ha? Priya afite iki kibazo? Aur aapki laddi ki zid hai ki wo us function mein yambwiye ngo kwishura ari ibintu bari buze gukora ngarashaka kugenda yambaye imyenda y'umuhondo. Kal mein lekar 4 ghante ghumi hu bazar mein. Ejo ise twagiye kugura imyenda y'umuhondo. Ariko na nimwe yakunze. Ngarashaka isari y'umuhondo gusa. Tu wo se kaat kar dress banayegi. Maine dene wali ko sari wali. Are de do. Je na guna muisari yanje. Ufite amasari menshi amasari n'iriya myenda abantu bagore bambara abahinde. Okay bye. Okay bye. Mugaba cho. Good morning uncle. Ngaramutse uncle. Ji bilkul sahi waqt par aaye ho Priya tumhara intezar kar rahi ho aur Priya aragutegereje ari muri mood nziza cyane. Ni achi baat hai aaj tumne pili. Wo mere unhone shaat hi mundo. Dhadak apne dil ki baat keh do aaj sab kuch ho jayega. Uyu munsi uze kumubwira iki kuri ku mutima. Wa musore w'umuturanyi witwaje y'umwana mwiza. Wibuke no wakunda uyu mukobwa Priya avaye ku muterita. Ajay niki? Tumse bahut zaruri. Hari ikintu kingenzi cha kukubwira. Ike bolo. Sirf 20 second hai tumhare paas. Wo aya masegonda 20 mbwira vuba. Lekin Priya, ama sekonda 20 ntagahagije. Ni ho sakte. 17. Chal 17. Vuga vuba ugende. Deko 16. Hane Priya, urabona turaziranye kuva turabana. Sat khele, sat barkwara kuranye. Yade jab hum hopscotch khele karte the. Uribuka ko twajega tunakina ni mikino y'abana ukaba mama nk'aba papa. Yeki, me tumse kehna chahta hu ki me tum ama sekonda 5. Nashaka kubwira. Tumhari mummy ke paas koi yellow sari hogi? Ese mama wafite sari y'umuhondo. Ha? Sari yewe. Sari. Yellow shirt chalegi? Ariko nje mfite ishati y'umuhondo. Je, sari. Ndavuga ya myenda y'abagore y'umuhondo. Aha. Umukobwa arashaka kwambara imyenda y'umuhondo kubera wa muhungu uri kumuheheta. Uri kumutereta witwara wuriya mubwenge akunda imyenda y'umuhondo. Lekin meri baat to suno ek minute. Yumva neza Priya. Baat sunne ke liye puri zindagi bachi. Yumva nje nawe turacyafite igihe kinini cyo kuzavugana. Tugende unirire mama wawe imyenda y'umuhondo. Eh, tumi kahin jane ki zarurat nahi hai. Yumva nawe mukwiye kujya. Tu jiti main hari. Bana le. Okay, fati kanzu y'umuhondo wambare. Mama yamutije umwenda we. Tumhe hu bhai. Acha Priya, tumhara kaam to ho gaya hai. Main apni baat puri karu. No no, reka umbwire icyo nasha. Oya Jay. Kabhi. Uzambwira undi munsi. Uyu musore menye yaraje kubwira uyu mukobwa akamukunda. N'umuturanyi we barakuranye. Ariko umukobwa amenye amufata nka bro we. Umusore uri hano ni umuhehesira wuru. Katorori. Umukobwa niwe atangiye gusarira. Gusa uyu musore ni umuhehesi. Turori ni akuri no mu kigo cy'amashuri. Umusore aririmba ati nagukunze n'umukobwa ati nagukunze. Bimeze bite? Musaza waraza aramutwara. Musaza yaraje aramutwara tugende. Mwana yaje kurira musaza wanjye asigaye mbangamye. Buriya arekera gukurira. Bano barareba. Mama Viki meye ko kyu nahi samjhate. Mama asobanure musaza wanjye. Just the was don't. Rawuru nagara uko Viki yamutekereza. Abi abi ayana. Wabizi gutera ibwo kikeri naha. Njemaze imyaka isaga ibiri muzura musore ni umuhehesi. Niyo da mere samne. Sab kuch dekha hua mere papa. Dekho Priya. Priya. Sirf Viki nahi sab ki raaye. Nagari Viki gusa twese dutekereza ko. Rawuru nagara umwana mwiza. Usemel na juna bank. Cyaba byiza urekeye ukongera guhura nawe nuriya muhehesi. Usne Viki biyo ko police mwese mwaramwiboneye ukuntu yaburaniye Viki imbere ya police. Bewe wari wakoze amakosa. Benke na zari namwe yanangirije ngo agume kure mushiki wanje. Niyo mpamvu namukubise. Toski kalbi tange tod deta mami. Lekin meri behan hi khud uske sath ghusi hui thi to main kya karta. Dekho beti Priya. Vai Priya. Mari umr bahut hi khatam. Urachari mutonya wa mwana w'umukobwa. Reka bet pata hi nahi. Ntago si gutandukanya ikiza ni kibi. Buri abakobwa bakiri bato muri 18 n'icyenda veni hari ukuntu nyine babataramenya gutandukanya ikiza ni kibi. Uzarebe ni hari usanga yakunze inzererezo y'umuhungu igatangira no kumunywesha ibitabi. Sheri nibuno nibwo uri buze kuba umujama nwa kantu. Kubera disa bataramenya gutandukanya ibintu avuga ngo ibi nibyo bintu bya sawa ugasanga karaho. Kiri. तुम उस लड़के से दोस्ती ये मामू मम्मी को मुझे रखते नूर आमिर ये गुटान तो कहीं चीज़ नहीं चीबी तो और आज हम सबसे एक वादा करो कि तुम फिर कभी उसे नहीं तो से ज़रा ये गुटा सोंग जरा गुरा नूर या मुहूं गुइन से रिलेज़ी लेकिन मुझे मुंह फिरा बच्चे इब्रा बाबी बोनी या पुरिया
हम सब तुम्हारे अपने हैं umuryango wawe uri hehe je kajnabi tumhare liye turabona umuntu utazwi ari utangiye gusobanura byinshi ku buzima bwawe kurusha twebwe famiye yawe chatek kimese nei melo yesu ubwo mukomeje kunsaba ngo sinzamunane nawe ukobwa yaje kwiga kwigabira munanira uriya muhungu ni boga umuhungu nawe ntakiga puri yareba hariya puri yareba rawuru mu rugo barambushije yanga kumuri umva bwira uwo mukobwa arebe hano mu rugo barambushije mu rugo bakunciyeho usora arabibona caho ni rawuru wa muhehese bari kwereka puri ya yaje yakorino ari hano barahuza bahuza amaso puriya iwabo baramumubujije puriya cyaho puriya babaye iki ni iki cyakujeho kuki utamvugisha kubera icyo uri kumunga rawuru sike puriya kya wowe tum dono ke se mwembi babiri hagati yanyu habaye iki ntacyo cyo zaruru wa kirahari tujye malume wo kya karne ja raha hai uzi cyo agiye gukora apna wahi pagal pan agiye kongera agiye gusimbuka moto ku musozi khatarnak urabizi bira bintu ukora bya mastant ni bibi cyane ushishye wuzinda ni baje umuntu wagerageje gukora ibyo bintu ntago yigeze arokoka uri sheher ko malume umuki wose urabizi uriya musore nimba wa mwanza agiye gusimbukisha mutanu ku musozi priya priya arabyumvisha ariruka madam yaba ni ikibazo cyikusotse mu ishuri madam umukobwa amenye ko umusore agiye gusimbukisha moto ku musozi none ahantu agiye gusimbuka ni hari cyane katururi bamuha konaki agiye gusimbukisha imodoka umukobwa yaje yirukanka yanze umusore none umusore agiye gusimbukisha imodoka rawuru wibikora rawuru wibikora ndakwiyamye ni wanyanze se rawuru wibikora meze nk'ugiye kwiyahura ngiye wanyanze ngiye kwiyahura uyu muhungu menye kunda abakobwa kurusha igihugu do do rawuru do I love you ndagukunda rawuru ndagukunda aje yabyumva aje wa musore w'umuturanyi yarabyumvishe puri yavuga ngo aramukunda umukobwa nawe yarirutse aje yamaze igihe akunda uyu mukobwa yabonye ukuntu puriya yibwirira umusore ngo aramukunda umusore avuye n'imodoka ngo agiye kwiyahura ndiyahura ndayirenze umusozi nsimbuke umukobwa arangije aza kwitambika imbere y'imodoka ikikwereka ko umukobwa nawe yasariye umuhungu yamukunze yaje kwitambika imbere y'imodoka nimba urusimbuka nanjye unjyane umusore amufatiraho feri ufatiraho feri rawuru ndagukunda ndagukunda I love you ndagukunda umukobwa yakunze umusore koko Rahul rawuru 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 ndakwiyamye umukobwa aramukurikira yamukunze buretse mvira mu nzira we ndanze ariko aco nibiki banyarwanda bageze naho bakuramo iminyenda ngo bakundanye cyane naho ndebera ibintu abana b'iyi minsi baba barimo dore ibyo bakoze uwo munsi bakoze byaha imana yanga umuhungu n'umukobwa umusore bwa nyuma na A1 dore ibyo barimo umukobwa ukirangiza segonderi wari ninja ziri kuvuga ngo ahubwo yari yaratinze dore ibyo arimo na wa musore ibibaye murabibonye byabereye mu ishyamba umuntu yafashe undi amutura hasi arangije ahita aseka musaza wari hano disinga azi ko yabujije mushiki we guhura n'iriya nzererezi musaza we kugera hano yarebye hariya arikanga yarebye gutya abona wa musore w'umuhese ari kuganira na mushiki w'urukundo rugeze aharyoshye ngo nta n'icyo akiramira ariko yararebye arikanga abona mushiki we koko mana yanjye sheri ubundi ni we sheri abandi abona mushiki we ari gusoma wa muhehesi uyu yahise amena ibintu yari afite mushiki we ari gusomana na yanzererezi y'umuhehesi mukobwa fayu wigenda ubundi azakwishakira noneho twe turanakundana musaza we dore ngo ararakara
bahita banamucaho biriye ariwo nafashe ku ngufu se abamucaho usaza we yarababaye ushikiwe dore ibintu amukoreye areje aje dek priyari reba puri yaje hano yaje hano gusa je nawe yakundaga puriya mama amubwire ko ntahari suntu kya baat hai are meri baat to sun aje aje nawe yakundaga puriya dore ngaracaho yabonye puriya asigaye yikundira umusore undi katurore Ajay, puriya arashaka guhura nawe. Nahi milna chata mama. Sinshagura nawe mama. Ah? Tu se baat to. Kuki buravugana nawe kubera iki? Shan lag rahi hai. Asa nk'afite ibibazo. Ngwino umuvugishe. Umukobwa yaje hano. Yaje kureba Jay. Amaze iminsi ari mu buyobe. Yikundaniye n'umusore musazo we nabishaka. Avai. Lekin Rahul acha ladka na. Ajay. Rahul nagara umwana mwiza. Ajay. तुम भी राहुल के बारे में गलत सोच रहे हो वरी बेश मुझसे मुझे ना बुरी अमुस्सोरे करो आज जरा जैसे न्यूम्फे हाँ को ना जा मुरुगंजी एंजिन ती तुम मेरे साथ आओगे ना तो मुझे थोड़ा हौसला तो मिलेगा जी बड़ा मेरे चेस मुरुगंज मुसाज़ो आंजे हम पन न्यू जेन हाँ को ना कोई ताहन मेरे चेस जगुशा कुमोन मेरे चेस दरिवाब शन सांबिरी से राजेश मुंगा नवा चरी है योगी उस नवाब जादे के साथ घूमने ये सारा कसूर आपके हैं ये बच्चों से ना मकुसे पापा मुखोगे और मुझे तेज़ शिक्षा ने नियम वतांजी एक जमुवा है ही इसी मेरे सामने उस वाक को हम जो क्वार्टीन युत्से उके जुमुस्सो मेरा उका मुहाना तुते पापा सोचिए मेरी क्या इम्पेरे बानुवा सुकुनुवान सेवेशनु मुंगु बकान चोशा पापा आने दो प्रिया को आज मैं उसकी ऐसी खबर लूंगा कि मुरे कजन जी अंदर मुझे जीश सोमो आने दो तुम अंदर कभी नहीं बिचे मुरे मैं कहता हूँ तुम अंदर जाओ वे जिम बेरी मुंस बींदे चेरी ये पापा कोंडो मुखोबगे बोचुरा बोचुरा ताशे सांबेरी निजरो अजन्य ना जे अजे बरा मुझे करें छुट्टिया माना किया था ना ना गुट क्वा कुछ जुरी है मुहूंगु समझाया था ना तुम्हें फिर तुम जरा किस कुछ वंचे गुरा ना हुई बोलो जवाब दो दुस्सु बिजे तुम हम सब के बेसिक रन पर क्यों तुम कौन गने कुछ शाकु दुस्से बिजा कुछ ये अंदर नहीं चले प्रिया को एहसास पुरिया नवरी चुसा मकोसा या कोजे आप सब कुछ दुख पहुंचाए जो कुछ भी किया उसके पीछे एक वजह है अरे कोई भी कोजे कुबकी मामफो आप लोग मुमुंगु उम्फे इमामफो ये सुबिरा नूरिया मुहूंगु क्या वजह Papa, Rahul unsigaye mukunda ababyeyi barikanga ngo ngwiki aba ladka ek number ka badmash uriya mungu ni inzererezi numweresi yakubwiye ko ukunda ngaruko bimeze fiki uriya musore numwana mwiza na warankunda ntago nabo namufite nawe ni yabatamfite ushaka gukira indwara zananiranye nk'umugongo imitsi amavi ibinya muzwe dakira kuri bitotsi amavunane scientific nerve brain weakness gana nacho reflexology and massage maze ibashe kuvura ubashe kugira ubuzima bwiza ubashe kubona ibitotsi ndetse no kubana n'abawe neza aho uri hose turahagusanga udukeneye wadusanga kuri 0788463745 0788463745 gana nacho reflexology and massage ibashe kukukiza Nimba muna bishaka munyica ariko ngenda mukunda ese kuki mutabyumva ko mukunda kuki mutabyumva umwana yatangiye kurira ati ngiye muri kumuhota nimba mukunda se mbizire ukobwa yararize Nipia nei bete nei kuri mwana wawirira none turabibonyura mukunda wirira buri umwana afite uburenganzira bwo kwitiramo wakunda kyose rake me koi burai nahi ese uri musoro bizi neza nta kintu kibiki nta ari birye take wo bete me utna hi pyar ese uko mukunda basi nawe niko gukunda yego urabizi neza ko gukunda yego mama baje kumubaza agar mu cyara hula kar kehta hai ki wo tumse shaadi rawo naza mu rugaka tubwira ko ashaka kumushyingiranwa ntago tuzakwangira
koko papa oya basaka cye kumubwira se mu rugo ansabe basi ngene dushingiranwe nacata cyende umubwire ko nshaka guhura nawe basi nk'ababyeyi nyine bundi babasirimo bumva umwana ati nimba umuhuye gukunda nko kumukunda gende umubwira ze aze tubabaze nimba muzana shingiranwa priya meto sirfi priya iteka macako wishima oh aje aje uri inshuti yanjye magara kumbe uyu muhungu nawakunda uyu mukobwa no kumukobwa yakomeje kumubwira wori best one iby'urukundo se ni ibiki uya kababara barakwereka ko nino habaye ikirori hano habaye ikirori ako nino habaye ikirori n'abakire bakoze ikirori barakwereka wa mukobwa yaje hano papa yamubwiye ati genda uhamagara uwo musore umbwira ngo murakundana aze noneho tuganire anakunsabe muguhe noneho njyewe muzanakora ubukwe nimba gukunda umukobwa yaje waba umusore asanga habaye ikirori Mr. Rahul Modi wampamagarira Rahul Modi ko mushaka aje waba umusore aje kwa sheri we Ek madam Rahul saab se milna chahti hari hari umukobwa ushagura n'umuhungu wa Rahul mubwire ko Rahul nawe uri mu rugo kumureba abona aramuzi abona agakobwa kaje ku urabizi murekereka njye kuvugana nawe avayo yabate rozochi kushagura na Rahul ndi inshuti ya madamu urgent kamta mufite ikintu cyihutirwa ibona cyose kipiki uzi in college mi sewe cyagiye ku ishuri watumye ajya kurwana akarwana n'umuhungu tumare hi bhai ne mere bete musaza wese yakubise umuhungu wanje lekin bo chagara ari kibyinonganya byabo byararangiye ubameranye neza nta kibazo rwose nta satani ugatana eh tu rahul se kon sa urgent kaam niki cyihutirwa rero kikuzanye personal kaam ni ikintu kiri hagati yanjye naye gusa kitureba twenyine mama vayo ndabyumva tum jaisi bahut hi ladki aati hai yahan abakobwa benshi bameze nkawe bajya baza hano mu rugo iwanjye barira ngo barashaka umuhungu wanjye bakaza bakarira urumva umuhungu umuhehesi nk'uriyo barabeshya abakobwa benshi ntagwe habura abakobwa baza kurira nyine bavuga ati warambeshye rero aferi zanyu mugirana n'umuhungu wanjye mujye muzikura mu nzu yanjye ibyanyu mujye mubirangiriza aho mwabitangiriye cyane cyane weho ntuzibeshye wongera kwinjira mu rugo rwanjye nyagasani rwose ni ukudusuzuguza urabona abantu nkamwe mucuruza ka kantine niko kabatunze iyo muje hano mu rugo rw'abakire muba muje gutumenyera shaka hantu ujya guhurira na Rahul ndakwiyemye soka turi umukobwa wari usize abwiye iwabo ati umuhungu arankunda tumiranye neza dore ngaragira iwabo w'umuhungu bakamwirukana ndavuze ngo sohoka umukobwa yitacaho umukobwa yitacaho barakwereka ibirori byararangiye umukobwa ntiyagiye kure yaje kwicana hano mbega umuhungu tugiye gukundana mama w'ukuntu ari inshinzi ariko ibyo ntabwo wabyitaho cyane umukobwa yagumye hano kwa Rahul abashyitsi b'abakire bari baje mu rugo kwa Rahul batangira gutaha Rahul abashyitsi bo baratashye umukobwa arategereje papa w'umukobwa yabwiye ati nimba uwo muhungu agukunda genda umubwira aza ndebe duhure tuganire twemeze n'igihe muzashakanira nimba n'ubwo bukwe buhari tubipange dore Rahul ngaravuye Rahul Priya tum is waqt yahan kya kar rahe ho niche kuzanya no masaa Rahul nari ngutegereje mami papa tumse mil ababyeyi banje barashagura nawe aoge na mere saath uraza tujane sibyo kafi raat ho chuki hai burish ariko cyane ariko Rahul koi baat nahi bimeze sangwe no tujane tujane nge guhura n'ababyeyi bawe nta kibazo umusura mushyira mu modoka ngo agiye guhura n'ababyeyi b'umukobwa gusa mama umusura atubwiye ati yani wanjye ahora abakobwa baje kurira bavuga bati Mungu wawe yaratwanze tumukunda yaje gura n'ababyeyi mukobwa Priyani mujye bataye ki tum dono kafi acha ah Priya yambwiye ngo rwose mwembi babiri ngo muri inshuti nziza cyane aya murakoze nago ngo icyayi sat kumwe pirne bi jate ho ya ngo maze iminsi mutembera na yego or hanyuma ikusere ko kafi bivuze ngo we na Priya murakundana cyane sibyo yego rwose very good
byiza cyane. Adaci bate pera me kya. Icyo ni byiza. Natwe nago twabyanga. Rero Rawuru, ego tumhe apne mabab se bhi baat kar leni chahiye. Rero nawe kende uvugane n'ababyeyi bawe. Kisilsile me? Tuganire ibiki senge n'ababyeyi banje. Tekira ngo ukurikire filime. Umusore ati ababyeyi banje nje kuganira nabo ibiki. Umva amagambo. Main kuch samjha nahi. Ntabwo ndi kukumva. Eko beta Rawuru, hum ye nahi keh rahe ki abhi ho. Lekin padhai khatam karne ke baad तुम दोनों तो शादी करोगे ही नोने समय भी अभी नहीं मुरांजी समाशुरी निमुसा इतना मुश्किल नहीं होगा करो बुकुए बुकुए जाओ नहीं आंटी ओया मदा मैं प्रिया से शादी नहीं जाना गुना शिंजी नगों ने बुकब को आनुम पुरी उन्हें फुगीची ये मतलब ये है अंकल चचा को फुगा दोस्त हैं जाना पुरिया थुरी Turishimirana Mr. Shariko ntabwo bisobanuye ko twashingiranwa ntabwo ari abahungu n'abakobwa bateretana bari hano hanze uko basohokana basurana ntabwo bisobanuye ngo umunga azashingiranwa n'uwo mukobwa ye Raul kyo ni karo kubera icyo utashingiranwa n'umukobwa wacu tumbyanage jaje urashaka kuvuga iki deke uncle mbere na mbere jete ye ki mere mama ababyeyi banje ntabwo bakwemera ko nshingiranwa n'umukobwa wanyu icyo ni icyambere sibyo kubyerekeranye nyine n'urwego abantu babariho n'ibyiciro by'ubudehe urabona murakenye iwacu turabakire ababyeyi banjye nago bajya bakunda abantu bo muri cyaciciro uyu mukobwa wanyu ari muri cyaciciro cy'abakobwa cyitwa ngo fata ngo mfashe mutura yishyura urumva umukobwa nashingiranwa nawe wacyate ki meri bishadi ek unche aur dolatman gharane se ki jaye ababyeyi banjye bifuza ko nashingiranwa n'umuryango umeze neza wabakire bihaye uravuga ibikira uhururikira opuria chalo ek wajah to tumne bata di yo nagari dimamvu niye mamvu yindi yatuma udashingiranwa n'umukobwa wanje yimbwire ja ye anga yindi mamvu itatuma chingiranwa n'uyu mukobwa kime khud priya se shadi nahi kar nago chaka nange gushingiranwa naka gakobwa kanyu kitwa puria uravuga ibikira uhuru ufite cyake kibazo umusore cyo yashakaga yarakibonye yatuye umuntu hasi Rahul nyagasani abakobwa murebereho Rahul tu tumhe priya se dost none kuchu akundanye na puria pare maaf ki janti babarira mabusha cheni pada tha umukobwa wanyu nagari njye wamuterese ye meri pich niko kaje kanyikundisha ukantereta gakobwa kanyu bushije se mumubaze niwe wanderese uyeg number ka wenda ndaheheta ndumwese ndabyemera janti ye isi yose irabizi ariko kungiye ndumwese rero umukobwa wanyu niwe waje anereta nange ibyo yashakaga ndabimuha kitini sari ladkiyon se meri dosti hai kya main none saba kobwa bose nkundana nabo murumva nzashakana nabo ko nge ndumwese nikundira abana abana bose murumva nzabashyira magu hot bakwa soge iski papa ekero wa mujega yugiye kumukubita we big bar ukambere narakubabariye nkubita ndakwihorera kuko ari cyo nashakaga tumari bhen tumari galti ki ki pata da nuko riryo kosa mushiki wawe yararyishyuriye nyagasani muse Jendu mwese wigendera abakobwa bose nkundana nabo nago nashingiranwa nabo mwimatiriza. Ko jaha tak shadi ka sawal hai. Priya bahut decent ladki hai. Je ngurikije rero umuntu washingiranwa na Priya cyangwa se byerekeranye n'ubukwe bwe uyu mukobwa wanyu ni umwana mwiza pe. Aranitonda. Mu mushakira umuhungu witonda mu mushingire. No jendu mwese. Je nago cha gushingiranwa n'umukobwa wanyu ntago ndi interested murakoze cyane. Kwa mwari mugiye kumunkingira. Ariko ngiye simukunda dore umukobwa ngariruka inyume musore Rawuru birabyari bicyukoze ibintu byabaye hagati yanjye na byose byari ibinyoma none ubwo wigeze unkunda byibura urukundo ni imikino wanu urukundo se rubaho mene apni zindigi me cena ko nigeze ngukunda nta n'umuntu n'umwe nigeze nkunda mu buzima bwanjye ariko ngiye naragukunze Rawuru naragukunze bya nyabyo nyagasani umunsi muzangarukira Rawuru ye tumari dusri bhulo iryo rero ryo kosa rizaba ari rya kabiri ryawe nyagasani umusore aramubwiye ati nje nta n'umukobwa ndigera nkunda urukundo ni imikino urukundo ni stress mureke nirira abana niko yamubwiye mbega umuhungu wikirara cyenda cyari mutoreka nirira isi muri kunjana mu makwe biti hi aza ure muhungu ndamubonye mitatseka gishandi kature hano ntago twari gucika ubukwe bwa Viki barakwereka musaza wa Puri ya Viki igihe cyarageze ajya gukora ubukwe ubukwe bwa Viki buregereje
नीना के रिसेप्शन का जोड़ा है कथरोरी बहुत अच्छा ये जो कॉम्बिनेशन है विकी अफित बुकी आगे चलो मैं भी आई हां या चलो हनु बड़ी गुस्सेरीपुरा अरे जीती रहो बहु जीत इमानी बहु मुजिशी माने मुजिशी नबाशे गुशेंजिर तूले राजा किथे है भाई वो क्या बैठे उपट लगवाने आप आइए तो सही आइए हां तुम मुझे ने वाचो रे एस यजी मु मिजेंजो अरे मिजेंजो बारे मु बनु बानु कौन आए कथरोरी हां मुसरे दुरंगुई नु जे कोर बुकी नि फिकी उशरा वा मुसरे रुफ तक कैंटीन अब क्या देर है भाई दाई जी प्रिया आए तब ना कैसे तो तेजिरेशे प्रिया ngwase ले राजा को नेगोंबा कुजा रगोसे कुबा यासिंगा मुसाजा वे ए मुमामगरे कुंबे प्रिया मुसाजा वफित बुकी उमुकोबगा नाचीशिमा बारा मंगानसे या तू यहां अकेली क्यों बैठी है अंदर चल प्रिया कुछ छे वेनिने इमिजेंसु यातांगी ngwino के चलो मैं चलती हूं tugende musaza wanje umukobwa sigaye yirirwa rira ndeba baramwanze triankome abyishimo haso kuki ufite amarira mu maso hayo re mutse kyu chupatiye kuki uri kumisha lagta tu ab tak mutse naraaz hai na isse na dubura chandakari ye kaise soch icha tu mutekereza gutyo musaza wanje to fir itni halchal hai log has bol rahe hai khushiyan mana abano no bari ishimye bari kubyina yoye We wicaye hano raho. Cyadiki koi kushini? Ese nago yishimiye ubukwe bwa musaza wawe, ni musaza we. Me yo hi apne aap mein gum ho gayi thi na? Ari kindi kintu narinde gutekereza. Lekin sachmuch andar se main bahut khush hu. Ari kundi yishimiye pe. Main bhi nachungi, gaungi, jo kahengi kar. Bino tugende ndirimbe nkore ibyo ushaka byose ntari bi. Bega ni bya byishimo byo kwiyerurutsa. Gusa umukobwa arababaye. Arababaye. Musore yaramwanze. kubukwe bw'umuvandimwe we kwabwa sasa uko yakabyinye cyane yagize gutyo iserera mufata yikubita hasi ibi ni ibiki kwabwa yarabyinye afatwa n'iserera yikubita hasi bigenze bite mama warareba mwana wanje bayiki afashwe n'iserera muntu utarakora subscribe kuri YouTube channel yacu agasobanuye films.com no films ziri gusukira zose menya ko nawe ibintu tuzabishobora nagahunda uragira koko ari kubyina bose kureba mama we yagize mu bwoba mama yicaye hano barikanga umukobwa afashwe n'iserere yikubita hasi mama we yagize mu bwoba ya bashan ku munsi w'ubukwe mushicyo yikubise hasi abaye iki ni wa mwana puriya haraho bahise baza bidatinze papa na musaza wa Puriya bahise baza kwara uru mu rugo nimwangu bitiye umwana mu gicuku dawuru na warabyuka papa mukobwa Jean nimba baya iki muze yashi hano muze kureba bona rawuru mu rugo iwe masaya ijoro kuri kire filime witonde allo हेलो विकी मुराहु विकी आप लोग खड़े क्यों हैं बैठे कुछ मुआगज़ मिचारी रात को तुम्हें बारे को कुफांजर मुराह मसाई शुरू पुकीशे आगे कुछ ऐसी है कि आना पड़ा चिवासो चोरी रोनी चोरी तुम्हें तूस चे चे बसो देखो मुकीर राउरु पहले तो मैं तुमसे माफ फिर नाम भी दशा को गुस्सा बिंबा बाजी तक जो कुछ भी हुआ उम्बारे को गाबरी चुम्गे चाबा ये अजय चिये वो कुफ्से चाबा ये कोसर जो से नामा ना गुकोरे युम्बाबारी रे तो मुझे जो सजा देना चाहो कम ऑन विकी निम्बुशानो कुमाना विकी वो सब मैं कब ये बच्चों से नराब जीवा जीवरी कोम की रब्जा चेरा तबे का ये बच्चों ने बच्ची सरेरो ना बड़प्पन है वो मुन्या बोनुर कोसे अब हमारी ले वो इन्हें वातवारी चुवा हीरो चाचो निराश मत करना ना कोई इंजन जब चीरिंग जो बच्चा चुवी बिहां बिहिबांग का मेरा अंकल आप आगो हुम्फा क्या ना उरा शाकु फुगी समझ में नहीं आ रहा कैसे को सिंजन बुर्जो ना भी फुगा मो जबान नहीं खुल रही है सिंज को ना भी खुब गिरा Puriya abane bari aratwite yagasani mama yumva wa musore menyera muteyinda ye umuryango wacu se ko duterinda tumaze kuzuza imyaka 40 nkaba narayuzuza apsa kustumare hatne beta ntago ibintu byose biri mu biganza byawe akatuma hakardo to ho sakta hai hum sabki pura mutse wemeye umukobwa wacu basi mukabana wabo mutabaye dufashe agar aapka matlab shaadi se hai तो मैं आपसे पहले कह चुका हूं कि मैं प्रिया से शादी नहीं कर सकता नाकुबगिए को नाशिंजरंगो n'umukobwa wanyu ariko ngiye byo bintu muri kumbwira simbishaka lekin wo tumhare bacche ki maa banne wali hai beta arika twita umwana wawe se shaadi nahi karoge tu wanga gushinjirana n'uwe urumva ari buze gukora iki lekin barbaad ho jayegi
ubuzima bwe buraza kuba bwangiritse like nirege araza kuba ameze nk'ubu zisura y'imbega arabasebye cyane natwe turabura icyubahiro cy'ababyeyi umwana wacu kuba yaratewe inda ntashakwe abantu bazaduca amazi ibaza ibintu bizatubaho wanze gushyingiranwa n'umwana wacu wateye inda njyewe musura bitekerezaho deke uncle nyakubahwa ap yehi chahte hain na ki aapke khandan ki urashaka gutabara icyubahiro cyawe sibyo priya ki zindagi barbad na ho uski shaadi ho jaye jano kurikire filime jaye urashaka gutabara icyubahiro cya priya sibyo barbad na ho ubuzima bwa priya nago buri buze kuba bwangiritse adi ho jaye taki bacche ko baap ka naam mil sake wari fuza ko umukobwa we priya yashaka umugabo kugira ngo umwana we azituka azagire papa to thik hai sibyo मैं प्रिया से शादी करने के सवाल नहीं थे वो गुस्सिंजर नगवानु मुखब को आने पड़ी या ये तो क्या राहुल मामी आप बीच मामा अभी नो बिनु इब्ची फंग मुंडा कुईया मी थैंक यू राहुल उरकोजे राहुल थैंक यू उरकोजे राहुल ये मैं गुस्सिंजर नगवानु मुखब का वाबो थैंक यू तुमने हमारी लाज रखी उरकोजे गुतबारी चुबा हिरो चांजे ले तैयार हूँ नहीं थे वो गुस्सिंजर नगवानु मुखब का वाबो आरे को कुरी कोंडिसी मंगे ये कोंडिसियो शादी के दूसरे दिन बाद मैं प्रिया को तलाक दे दूंगा कैसी शर्त ये कोंडिसियो दुआ कुछ रंगों शंजरों के नुमंगा ना वाज शादी के दूसरे दिन बाद मैं प्रिया को तलाक दे दूं नहीं मारा गुकर बुकर नु बुकर गवान जो मेरे मुंह सुंगे तो सही तो दुआ ना डिफोर्स नु कुछ रंगों बतावारे बाबुने कोई ने या कोजुबो कोई बुकर बुचिरा अंजन सही तमान ना डिफोर्स नु बुकर गवान निगरो चिरे मोबज़िमा बगांज ये तुम कैसी बातें कर रहे हो बेटे उरा फुकी बिची शादी कोई बच्चों का खेल नहीं जानता वो कौन आगरे मिचनो या बाना दबी इसी भागता हूँ ये माँ फुनाचे नीरी इंसु बुकुए लड़की से शादी नहीं करना चाहता sibye na priya nanundi mukobwa nshaka dushingira nwo rero umudo wanje ni wa mugabo utarashaka shaje abamkayina kuki utamubwira umwana wawe bendegi mahe nawe warese umwana w'umuhungu kayiginirege agari yose ti force ya kwangiza ubusima bw'umukobwa wanje na akise pata uske pet mein kiska bachcha hai pata nahi kitno ke sath ghoomti phirti hogi mami hano bwo amenye abagabo umukobwa yaryamanye nabo wana nago tubizi nimba umwana wanje gusa umva umubyeyi kawa bishme but mama sina kubwiye ngo yikwivanga muri ibi bintu ती लड़की नहीं है मैं उसे अच्छी तरह जानता हूँ पुरी यंत्र मुसीना करूं मुखर का यंत्र रिका वो मंगा ना तो कितने बड़ा नुवांजे तुम्हारा बच्चा है तो फिर उन्हें भी इसे कुम्बगा ना रुवावे ना कुम्बगी ये कंडीशन यंजे या तुम्हारे बुक्के नोगु करो बुक्के बुगेच्चा मुझे तो अंदो मुखर का दुहाना डिफोर्स मुताहे मुफ्यानु हम सबकी दुनिया उत्तर को आज इन्द्र को ऐसे को आंजीरित से आप तो हमें लूटना आप को नित्य को तुझे को आंजीरी कसम तर हमारी धन बड़ा शाकु बुकुंगु बगा चुबड़े ने माव मुशाकु तो शिंजर मुकोगा वाहनियो क्यों ना गुट को आप जेमिर नहीं है बहनजी ना करो को तुम्हें से घटिया लोगे अब आनु हम के मुचिरित से तुरबाजी बिरा हाजी शबता बिरा हाजी चलिए डैडी पापा तुझे इंदे जाओ जेंडे वाना अरे तुम्हारे मन में तो लड्डू फूट रहे हो बोला मगर मगर तांजी नो क्रोता इसी इंतजाम में रहते हो कि कब तुम्हारी कुवारी बेटियां माँ बने आ तुम कोगा न्यू मुच्छने गामगे ना मैं इरुका बच्चे को तेरे गिन्दा नो मोंगो मुच्छने बड़ा मामुशा को तुरी जिम्मे तुंगो तेरे को बड़ा बी इरुकना बाबा umwana bamuteye inda ko yakunze umuhungu yirirwa abwira abantu uriya muhungu ari seriye ni ukuri inshuti Joseph ari seriye nta nubwo avuga amagambo menshi aba yitunze narasetse aji tiri shadi hui aur tu kis jhamele mein phas gayi aap ye kaisi baatein kar rahi hain ravuga ibiki mabukwe kya main bhi ab is ghar ka hissa nahi lekin nanje usinge sindo umuryango wanyu uyu ni umukwe ni umukazana wabo wari washingiranwe na Vicky mukobwa ari anategereje igisubizo bagiye kumubwira ati waneye inda dushyingiranwe bino bintu ariko nubundi ntago ari byo ntago abantu bagomba gukora ubukwe ngo nuko umwe yateye undi inda biriya bintu ngo ni bibi nibyo bituma ingo zitaramba ushaka na kuko mukundana Kabir tum dono apne kamre mein jao jao beti mujhe mu nzu Nina zara tum bhi apne kamre mein aaram karo Nina nawe ujye mu nzu ujye kuruhuka Nina araguma hano uwakya tubwire byagenze gute naiwa ama mama wina bibaza ibeze ti huye amari kageze na kwatutswe cyane badututse amagi abi tuva natwara imbunda ngagenda nkabarasa bose mama batukardo ibaze badusuzuguye lekin agar apna isi ka gota to koi kya kar sakta hai ese makosa nimba ruriya mukobwa wacu twe twakoze iki cyatwakora iki muze kubikuza ukanda hari amount ugashyiramo amafaranga ushaka kubikuza urabona kandi reka dushyiremo 14000
maybe 179 ito kanda withdraw urabona bakuraho 5 ku ijana ya withdraw charge urabona 12.40 kukanya bahita bashyira kuri momo yawe bakiye kuri mura bibona you have received 12.40 from Flutterweb Rwanda Limited byaramurenze uyu musaza yakundaga umukobwa we cyane yaramutetesheje amubwira turamuhungu yirirwa mu bari abahungu mwirirwa munaba nta gahunda baragira ariko usanga abakobwa benshi bari muri iyi myaka ari bo bahungu bikundira uriya sekagura na byeri gushaharagura mbega ninja abe ki rasta kari kuru hari uburyo bumwe bintu byo kubikemura iyo magambo muzeye yavuze ati uburyo busigaye ni bumwe bwo kubikemura umukobwa yaje hano aza kureba imana yabo aza kuyisaba mana wamfashije koko ni ikibazo kiba kiguye ku mukobwa nawe uri kureba iyi filime cyakubaho cyacyana kubayo ntabirenze mukobwa yaje anareba imana zabo bagira imana nyinshi abahinde areba imana ya mbere imana wanabaye koko iyo ni imana ya mbere tora marira yeah tora marira mukobwa yaje kurira mama mama yumvishe uvuga ngo mama kumbe arebye akagirwa amana k'abana yabonye akagirwa amana k'abantu banza kakiri gato nizo mana bo bisengera yaje kureba kano kagirwa amana mama za kureba umukobwa we mukobwa waratwite ni mami umwana wanje me boshe nahi karwaungi ntago nakuramo inda urafuka ibiki wa mwana we mare pasko chara hehi ayandi bahitamo dufite ugomba gukuramo inda igisebe kitazajya ku muryango wacu hari ababyeyi benshi bajya bakora ibi bintu njya mbabona nuko wenda ntabavuga abama benshi abapapa bakuriramo abakobwa babo inda kugira ngo badaseba majbur mat kijiye oye mama mwimpatiriza cyukihu nje nahisemo inda ndayibyara uyibyarira mu rugo rwa ndere muze kure ndukira iyi nda ndayibyara ndabizi imudi kandi ndabizi muzamusebye nyine nzambashyizeho igisebo wo no batani se pehle ghar aur shehar chhod ke chali je ngiye kuva muri iyi nzu mve no muri uyu mujyi ariko sindi bukure minda kuki aaj ke baad priya tum wahi karogi jo wa mwere gore mutsu giye kugikora ibyo mvuze tumhe apna acha bura samajhne ki akal nahi hai kuko tumaze kubona kutazi kwifatura umwanzuro muzima iyo ndaturayikuramo papa ntabwo nkiri umwana ubu nangiye kumva uko bimera kwitwa mama umwana arashaka kubyara iyi nda uyu mwana ngiye yinda sinyikuramo ndayibyara uyu mwana nzamurihira amashuri ubwanjye murere nzakora cyane umwana wanjye abeho ndetse byose nzabyimenyera nanjye maze gukura niba ngombwa kumagara n'isi n'isi nzahura nayo ये तुम्हारा आखिरी फैसला है तो ठीक है ये जचान मेरा आखिरी फैसला भी सुन लो मेरे उम्फ मंगांसरो वांच तुम अभी इसी वक्त इस मरी कनो कान्या उजिए गुस्सो का मरी इंसो वो या पापा बोलेगा चलो ना जिन्दु जिरी चफुगा करा सो कानो सो होका और अपना सारा सामान भी लेकर जाओ जाना नहीं बिनु जाओ इब्जोसी मैं याद इस घर में नहीं देखना चाहता कथरोरी musehe turengarirukana umukobwa turengarirukana umukobwa we soka hano soka hano papa suno papa uri duni papa chati ho na papa tu tumhari ladai yahan se shuru hoti nimba ushaka guhangana n'isi tangirira hano katorori mwese mujye mu nzu mujye mu nzu mujye mu nzu dore ngo barabirukana umukobwa papa waramwirukanye
mukobwa ati sinakuramo inda zemera guhangana n'isi ndera umwana wanjye mugaburire muzati koko nimba none wumva maze kubyimba ahangana n'ibibazo by'isi tangira uyu munsi dore ngarirukana umukobwa we ibintu bitari byiza wabona arababyeyi bari kureba iyi filime mwana bikoze ati soka hano nyine ubwo nawe wabyimbye wakuze genda wipevera umwana we dore mu ijoro ngarahura n'abarara waturebye si cyuki dore umukobwa mu ijoro kumwirukana ibintu bitari byiza nk'umubyeyi kwirukana umwana mu ijoro dore ngarahura n'ababarara bo mu ijoro babarara babahaze n'urumogi dore ngo barirukankana umukobwa nawe undebera icyemezo cy'umubyeyi yafashe yirukanye umukobwa we mu masaha y'ijoro dore umukobwa ngo isi iratangira kumubona dore isi ngo iratangira kumubona umukobwa wari waratese yaje kwisha hano umukobwa wari warateteshejwe na papa wamukunda cyane we yihisha hano we dore isi ngo iratangira kumubona bimeze bite umukobwa tujya kurya iriya umukobwa yaje kwihisha hano we umukobwa agiye mu mushake turano yaje kwihisha umukobwa papa waramwirukanye nijoro aratwite imvura iri kugwa sinzi umukobwa yicaye hano ntabwo ameze neza hano hari uwaje kwiyahuza amayoga kuki wankoreye bino puriya kumbe ni wa musore ajeyi wakundaga puriya puriya akamwanga buriya abakobwa bakunze kwanga umusore ufite imico myiza ugasanga bayobeye kubarara bakajya bicuza dore wa musore wamukundaga witwaga jeyi asigaye yirirwa yiyahuza inzoga ati umukobwa yaranyanze asigaye mwanga uriya mukobwa ibaze ajeyi yabaye umusinzi uyu musore ni umwana mwiza yakuranye na puriya famiye ziramuzi ariko puriya yaramwanze uwo yakunze ni ibandi barakwereka hano mu gitondo dore imvura ibintu yakoze yabasenyeye n'iza mvura zimaze iminsi imvura yaraye ibasenye uyu musaza turamuzi uyu ni wa musaza utangira filime wigeze guha umukobwa lifuti ni muzehe sasa uri kureba kumbe kureba muzehe arebye hano yabonye wa mukobwa rusita muri ya sipuriya uriya ni wa mukobwa bigeze guha lifuti wa mukobwa atumye imodoka yacu ica mu mazi musaza reka karari ka gakobwa katorore baje kumva umukobwa ukuntu ameze tumujyane mu gitanda ajye kuryama umukobwa dore ngo baramwakira abandi bantu iwabo bamwirukanye yakiriwe n'abandi kuriya ntugire ikibazo mwana wa ntugire ikibazo twahamagaye umuganga utuye he fikar karte hoenge na jawan chokri raat ko idhar udhar bhatak अरे ना बेटा ना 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 आई तो रह रहे मैंने आपसे कब गया था ये कुरीरा पर नहीं आ सकती है क्या सुना है आपने किसे सुना है priya ko ghar se nikal diya ya nahi nikala ese ko mchi mukomeje guhamagara priya priya naga chiwa muri inzu mwikomeza kumuhamagara atka lijiye muvugane na mama wa anju parishan mat kijiye mwikomeza kudutesha umutwe muze asigaye yitaba telefone ya mabantu bakomeje guhamagara mu rugo we bashaka priya yaramwirukanye umusaza bano barabyumva tum log nashta kyon nahi kar rahe ho ko mutarya ibya mu gitondo wari ibya mu gitondo kabiri muze yirukanye umwana basaze basigaye barananiwe kurya bareba intebe ya mushiki wabo baramwirukanye bose bamukundaga bakabura peti phone batine do koi phone nahi uthayega iyo telefone muyireke isoni nagira umuntu yitaba mukecuru avuye agiye kuyitaba koi phone nahi uthayega singubwiye ngo niwitabe iyo telefone wabona ari puriya uhamagaye mwibakirwe puriya kuri twe yarapfuye umva mama ati kuri twe puriya yarapfuye niko muze yavuga muri iyi nzu nta muntu uzongera kuvuga umukobwa puriya mu mwibagirwe gusa muze nawe yareba intebe ya puriya iriya ntebe ya puriya ituna yisohora ndakubwiye ngo iyo ntebe ya puriya yisohore ntago mbikora baranze kabiri sohora iriya ntebe ya puriya
Eh college ja raho. Nje ngiye ku ishuri papa ndakwiyemye. Babarire cyane. Ucecurarira. Ko dutare tawe kose. Reka mbyikorere. Asohokana intebe y'umukobwa we. Kugera no telefone irasona. Ya koi Priya byane hiratia. Nta muntu witwa Priya ukiba muri iyi nzu. Muzehe yirukanye umukobwa ngo nuko bamuteye inda. Umwana yanze kuyikuramo. Hello? Hello? Kon Shalini? Shalini, woni wowe? Ha ha, tumne theek suna hai. Yego ni kukuri. He yahan. Ha ha, ladki pregnant hai. Eh, ngo umukobwa yaratwite. Chahti hai. Inda yashakaga kuyigereka kuri rawuru wanje, ariko nabirukanye. Bhai suno. Umva. Tum bhi khayal rakhna. Tumhara beta bhi jawan hai. Ikiruta witeho nawe ufite umwana w'umuhungu muto wabona rero bazagerageza kuba bamugereka inda umva abakecuru bari hano umwana wawe nawe batazamugereka inda ubu ndi guhamagara abagore bose tuziranye bafite abana b'abahungu b'abakire ko abakobwa babagurukiye bari gushaka kubagereka amada azayikuremo wana okay bye umva mama warawuru ni umubyeyi mubi Shobhna ji us ladki ko kam mat samjhiye badi himmat wali ladki hai wo kumbe tugaruke hano wo to bacha paida kar wa mukobwa ngo ndanze kuyikura marashaka kuyibyara uravuga ibiki tikere niko kuri Shobhna sab janti hu je byose ndabizi ndabyumva yarikanga sadi api mere bete ka mujinga na gashaka kumanika amaboko ngafe ku muhungu wanje ijanti ariko ntaga nzi yanze gukura miyo nda angla gaungi ubuzima bwe ngiye kubugira bubi uwo mukobwa nzi gukura minda y'umuhungu wanje arashaka kungirika ibibaso turi muhungu ahantari Nayo umuntu wihakanye ndarabyumva ari hano Ajay beta chal bahut der ho gayi Ajay tujye twakerere kumbe uyu na Ajay ntagari dawuru Ajay nawe yarababa yakunda gura muso uriya mukobwa Priya tujyende Ya kyu kya hua byagenze gute ma तुम अकेली चल मामा वही को मिज़ा मेरा मन नहीं कर रहा जाने को जेन आगुना जेंट देख बेटा ये अम्मा ना वांजी तभी इजी और इसकी वजह भी जानती हूँ निमाम वंदा ये इजी लेकिन अपनी जिम्मेदारी तो निभानी पड़ेगी आरे कुफ्तिंग चिंगानो जावे मैं चाहता माँ मैं जुरा दिखावा नहीं कर सकता मान आगुना को मिज़ा कोई जिरंगा भी नहीं हरी दहारी अजय तू प्रिया से नाराज है तभी जोरा वही कुबेरा प्रिया विक्रम और नीना ने क्या किया है अगर को ना गुआरेंगे बरिया शिन पे नहीं जाएगा तो उन्हें बुरा नहीं लगेगा वो तेरे कितने अच्छे दोस्त हैं बरा ना निंचुतिन जीजा जाचु कतरोरी सब ठीक हो जाएगा रे गानो आये तुझे निभने जो सभी सुन चले मेरे सावा दो बातें गुई बिरोरी बस गे बातें गुरी बिरोरी युवा वो अपुरिया बकबुरा बानु बाबजीत usanga nyine imiryango yose ivuga ati mbega famiye ya sebye ku buryo nyine usanga nibirori byabo nta muntu ukibyitabira batakina basuhuza bisto kare ama do basigaye bategura ibirori bakabyirebera nta muntu wabyitabira avuga ati iriya miryango abana babo baterwa amada mbega ababyeyi batazi kurera ugasanga abahinde bishyizemo iyo mico mibi please ako nagari mico mibi nako nari mvuze nabi nari mbaye nka babantu batize igihugu muco wacu ikindi wacu buranyine ni umuco wabo mwiza kuri bo eh sarao do sara khana phek bino biryo byose mubimene mubijugunye do jo karna hai karo mubikoresha ibyo mushaka mubihe ba wamfunguriye nta wundi muntu uri buze hano nta mpamvu yo gutegereza shisab Mr. Baxi na hato bati na ugume hano nimba ubishaka to khana khai urje nimba ubishaka me maaf kijiyega utubabarire turagiye abo nabo nabamushingiye umukobwa wabo Bertab jo kuch bhi hua mujhe nyako natwe turicuza ibyabaye afsos ricuza afsos karne se ricuza se biraza kumara iki tab to kati chuki hai natwe mwara dusebeje ne hamara boycott kar ko minute ya cyose yaratwanze aapki wajah se ibyo se byabaye kubera we twara bashingiye aapki beti yasi iyo menye ibyo umukobwa wanyu ko ari ibandi ntago nari kubashingira nina umukobwa wanje esa lagra jaise dikumva ari ngaho mene apni bachi ko gandi nali me ari ngaho umukobwa wanje namunaze muri borodire imwicama iminyanda kumubashingira matka hi papa wifuke uyu magambo biragare uyu no muryango wanje ubonashingiwemo yagasani meri pesa te ukuvuga ngo hano mu buhindi umukobwa bamuteye inda urabyimenyera mwana wanje newe ishema nawe kabne wabibonye
संस्कार दिए हैं हमने wabonye uburyo twarezemo abakobwa bacu neza uwanyu kuki mutamburize gutya umwana wanyu mu murera neza din dekhna na parta iyo murera umwana wanyu neza ntabwo ibi byose byari kuba bibabayeho abana bato namwe mwumvireho mugende ugasanga mwagiye gukora amahano nkariya ari gima muri kubabaza imiryango yanyu muze yatashya babaye urugo rwacu nago rukira umuryango kandi nali barwisi cyobo shacye amafuta igicome imyenda kukuc nahi sikaya ngabana banje nacyo nabigishije nago nabarize ngabana banje ntaburire nabahaye ntago bariswe neza niko batangiye kunserereza muze yarababaye iko mukobwa wanje nacyo namwigishije abantu bakomeje kumvuga nabi katorori mama ha bazu bari ba bethe nawe reka nguri mama wicaye ahuri kurira tumhe chari priya par kya bit rahi hogi wewe ibyo uri gutekereza priya wacu bazi byari gucamo yari geneki izaho kwe kumukirira imbabazi ibi niyo wabyiteye nyuma y'uyu munsi kureba bona ya ntebe ya priya bayigaruye mu nzu gigigigigyo ikusi hakona ninde wagaruye ino ntebe mu nzu na pushtan ikusi ba ninde wagaruye ino ntebe mu nzu baraceceka ni wowe tumlai eh jawab do tumlai ni wowe kusi tumne dubara rakhi ne wagaruye ya ntebe abantu sehe amaze gutuma utwi tumiyatangira gukubita nabana b'abasore papa papa abuje gito mana cyahe mara ngo bitukushaka lekin priya didi ko ariko basu garure mushiki wacu puriya mu rugo atke badis ghar mein puriya na gasongera gukandagira muri uru rugo iyi ntebe yereka mbanzina nayijugunye hanze katorori muze aza gusohora intebe azaje kujugunya intebe priya mukobwa n'anubwa sagaruka no muze ntibara yivunagura katorori uriya mukobwa simukeneye hano puriya yarapfuye kuri twe zehe puriya basaze basigaye baryama bakabura ibitotsi babuze mushiki wabo bari kwibaza ati umwana mutonya nibwo yarakirangiza secondaire ibona ari hehe basaze wabo mukuru abitekerejeho yaranashatse kandi mu bahinde nyine ushakira iwanyu umukobwa umuzani wanyu akaba ari haba mukaba na mama yabuze ibitotsi basaze baburi ibitotsi bose mu nzu babuze ibitotsi baribaza puri ari hehe baje bicara muri saro barebe ama video bifashe na mushiki wabo barababaye uje maaf kar do mumbabarire muzene we yarababaye mumbabarire yakoze ikosa kwirukana umukobwa we didi ko ghar leka tujye kugarura mushiki wanyu cyo tugende muri iryo joro muze yabonye ko nawe yibeshye kwirukana umwana kumbe dore umukobwa ari hano baramwirukanye mukobwa muri iryo joro yarabyutse afata inzira rerekera basaza bari mu nzira kumuhiga कुछ पता चला कि नहीं नहीं यार हर जगह ढूंढ लिया कहीं भी नहीं मिली सर्किट हाउस के पास देखा सर्किट हाउस पे देखा माल रोड पे देखा हम बनारे जहां होसे कुंभ दुरे याम गंगीरी रुका चल अकना कब का काबो बरागा कुरी चिर प्रिया का है बॉबी चल बॉबी चल बराम गरा बॉबी बाकुरी Yeah, uze kugira hano. Ati gice cy'umutima wanjye nago kizigira kigenda. Babonye ko bibeshye ubwo bamwirukanaga, bagarutse kuri umukobwa wabo. Yeah, umukobwa barakwereka yagarutse no kwishuri. Mukobwa yagarutse no kwishuri. Kugira kwishura abana baramuserereza bakamushyira no kukibaho. Hadhoti ye besharmi aur behayai. Togaruke akunino. Is ladki ne to sari. Umva baraba ura mukobwa yarengeriye. Oherat hoti ye us parivar par. Jenungwe nure muryango we. Bara apna liya. Wongeye bakamusana mu rugo gabane nabo. Ladki pet phulai khule aam gari gufasha umukobwa wabo gukomeza kwamamaza ko atwite
ari no kujya kwiga muri kaminuza tarha ghumti phirti hai jaise ye shahar uske baap ka erega basenguruka ngo papa ariwe nyiri umugi kanda twite kya asar padega iska hamare sam sasa mama wate inda yaje kwihanangiriza iyo par kya aane wali peedhiyon ko hum yahi siddhant aur adarsh ese no tujye kwigisha abana bacha mahanime nibyo bagomba kugenderaho bino nagari byo rwose aap log chup kyu be kuki mwese mucecetse yaje mu nama ifata ibyemezo mu kigo cya kaminuza mugira icyo mukora nta mukobwa kya baat hai mr chibir aap bilkul mucecetse rishtedari ko bhul jaiye chibir sahab yahan sawal usoolon ka hai umva chibir ek taraf sirf ek parivar hai uriya no muryango umuhanganye na societe yose barashaka kwirukana umukobwa muri kaminuza jo kiya hai wo galat hai ya nahi ha ya na me jawab dijiye ha yego गलत है rwose bari bishye bakuze ibintu bitari byo byiza to is par ham foreign action lena ubu rero tugiye kwita tugira icyo dukora principal sahab uyu ni mama wateye inda aapke college ka annual day function ejo ni umunsi ngaruka mwaka wiriya kaminuza shuruat ham fahi se kan ubwo tuzaronchinga campaign yacu ku mugaragaro ejo ku ishuri hari ikirori turi biruri bihari ku ishuri sometimes we have to bari yano ku ishuri mukobwa yaje asigaye yinjira bose bagacicika eh dorinda bamuteye we siko karakaraya se umva amagambo amuvugiraho simran anju kido simran anju ari ntago mbizi ndakuyamye batazagira ngo nange nterwa madandi nkawe none usanga nk'umuntu uri guserereza uyu mukobwa ngo baguteye inda usanga wamaze gukuramo inda nka 50 ariko we kuko itaragaragara ugasanga nyina arahara navuga mu bantu ariko ku mutima w'abafite icyaha anju aje kureba anju tie bitanju anju cyane cyane jeldi rehasal cyo meze bitereka dutangira imyitozo free start barakinga oya fayo arakomanga dore yancu tie magaranju bite puria mene dekha tu anju ufite cyo cyo umaze iminsi umpunga ntitukivugana abazdi ndaguhamagara ntiwitaba priya si koi baat nahi hai puria ntagara uko bimeze banihuta tugiye mu myiteguro ya nyuma y'uyu munsi mendera ke dekho naje nasanga riba uya cyangwa se twe kudide uzabirebera kuri stage ni mugoroba jhut bilkul jhut pehle aapne kaha ki wo apne mama ki mere naam pe rero ambwiye ngo puria sasa ndagira ngo kurikira filme ku kigo habaye umunsi nyine wo gusoza umwaka no umunsi ngaruka mwaka ku ishuri haba habaye ibirori sasa ku ishuri bagiye bakina theatre bashyira mizina rya puria atwambwiye ari kito pata chala wo wahabwa wari wambwiye ngo puria yagiye gusura okere wari ko nagaro yagiye gusura n'umwe wateye purinda arahari ni kai sari jhut none wongi urambisha sibyo sahab inspector theek hai hum aapse bhala jhut kyon puria mizina ni cyatuma tukubesha theek hai maan liya none puria ari hehe Eika bari gukina mu Puria theatre imbere y'ikigo cyose. Mugi to lagta hai ki Priya ke sath koi tragedy hui. Priya shora kuba huye ni kibazo. Kaya ba chupa raha. Bakaba bari kubihisha. Nge beti. Aisa kuch bhi nahi hua. Nta bintu nk'ibyo byawe buretse gato. Bari gukina theatre ariko bagarura mu buzima bwa mukobwa Priya watwite. Tumhe kyu lagta hai ki Priya ke sath koi tragedy hui thi? Aisa kya hua tha uske sath? Aisa Priya byagenze gute ku buryo umva ko yahemukiwe. Pregnant Puria bari baramuteye inda turi Puria ngo baramusebya mu kigo yasanye n'ababyeyi be bonena yaragiye kuba mama ji usine muje isa je Puria yambwiye buri kimwe kuba muteye inda waniye kya hora ibiki biri kujya mbere paridi bata muteye inda namugaba gira batarakoze ubukwe yewe umva abaturanye ni theatre bari gukina ikiruta yari gupfa kugira ngo bamutere inda buri asige isebo yazanye waloko kya mudi gati niko tumukobwa nko ngo we yaza kure akaguma muri iyi si aziko bamuteye inda ibaza amagambo ni ibintu bateguye kugira ngo basebye Puria bari kumukina mo theatre bavuga ati kiruti yapfa se akava mu bana aho kugira ngo bamutere inda ntabukwe yakoze ibaza ukuntu Puria bari kumusebya imbere y'ikigo cy'amashuri urabizi tugende mama icara tugiye kureba uno mukino mpa kurangiye ateki une hi Mr. Shukla akhir uski Mr. Shukla ari hehe nabandi uski lash kyo ho gayi inspector sahab ndakubwira umukobwa wacu aracyari muzima bo zinda hai zinda nimba ari muzima ari hehe Wo yahi hai inspector Uyu mugore afuze ukuri Muri iyi nzu yacu munsi y'uru rusenge Neuska bandikaraka Not kwafungiye umukobwa wacu Kugira ngo duhishe icyaha yakoze cyo guterwa inda mvukuntu bari gusebya Puria mu kigo cy'amashuri Iki cyose ni igitekerezo cyazanwe na wa mugore mama warawuru Savitri Zana Puria hano umwana wacu dusigaye twirirwa twana muhisha munzu kubera icyaha yakoze bakamutera inda mama arababara umuryango we bari kukiniraho theatre bawusebya yeah katorore
barakwereka Puriya dore ingaravu yaratwite ni ukumusebya bano barabireba ari Jay yarababaye ibuka konda Puriya dore ingaravu yo ababyeyi banze guterana umwana wabo barafatanya प्रिया प्रिया ये क्या हाल बना लिया है तुमने प्रिया विकोज बिची बताया क्यों नहीं कुछ तो आम की ये रो मत वंदना वीरिरा फंदना हो जाएगा इबीनु जो से बिजाम मेरा सबरी कुमुचिना मोतियात्री और मोतेजबान प्रिया तू कहीं के नहीं रे उसी में बगैर गारंजीरित से प्रिया पर मैं इसी लायक प्रिया कम का चिंता भी जरूर को नांजी बिनु जो नरी हुई ये यानी ना कोजिचा हाँ चिबिचा ने vapuri ukuntu bari kumusebya taye nyuma y'ibyo nakoze ki pamuchije nika nago mfite uburenganzira bwo kubaho vapuri ya ngo baramusebya bakamwumvisha ko icyaha yakoze cyo kuba yaratewe inda dafite n'uburenganzira bwo kubaho bene apne ababyeyi banje kai mude kane life ababyeyi banje nabona arabasebeje bari gusebya Puriya n'umuryango we tumanzwe banaye sare nangije buri tegeko ryose rya societe इसलिए ये मामू अब मेरे सामने उबुनी बुको फिटिंग सिरिम गए उन्हें कुफा मुरी भी फिटिंग सिरिम गए मुकोबा कुरा ये बोलोज मामा पापा हो सके तो मुझे माफ करना मुंबा वाले रेनिंबा मुझे शोभी मुकोबा उन्हें बोलोसरी यहूरा Bega ni theater yateguwe na mama warawuru kugira ngo begaragaze ko uyu mukobwa ari byo yakagombye gukora no yakagombye kwiyahura. Turengara nk'uburozi. Bega ni wo kubwira umukobwa watewe ndati nawe warahemukiye abantu, wasebeje abantu bose nawe yahuri. Ureba ikintu basebeje Puriya. Bamwerekaka icyaha yakoze kitabarirwa kwiye gupfa. Kuba yaratwite. Nawe ndebere. Nawe ndebere. Tore theater bakirenye kuri Puriya bamusebya. Bagaragaza ko yakagombye kwiyahura agapfa kava mu bantu. Wateye inda na warabibona dorari hano. Wateye inda yarabibonye. Ibi byose byakozwe na mama warawuru. Patro Savitri. Wirira Savitri. Wirira. Hamare bachane yahi likha tha. Iki nicyo cyerekezo cyacu. Afekta eh. Ntago twahindura ibigomba kutubaho. Shadi yahi uska prashchit tha. Kobwa ari yahuye ni theater bari gukina imbere y'ikigo. Afanda fayo na uri gukina theater. ऐसी दुखद घटनाएं मैंने कितनी बार अबो ये महानुरुगो से मेंश ये चिनी कितनी लड़कियों ने इसी तरह जहर खा लिया अब खूब का मेंश ने जेम्बा वो नबंगो बुरोजी कितनों ने अपने आप को जला लिया अब आंधी बखूब का बकीत कोई का कितनों ने अपने गले में रस्सी का अब आंधी बखूब का बकी मने कम मुगोजी बगपफा अंधेरी मगर जब भी कोई समाज के नियम तोड़ता है आरी कितने क्यों मुनु अंजी जिस तरह कुर्जा सोसिएटे अकरेंजे रखरेंगा आतो गुम्बा कुरेंगा तब बचता है हमारा महिता मामगे शिट haba hari igihano kigomba kubaho bakoma amashyi mbega ni ukuvuga ati umuntu nkuriya wasamye inda nashaka ajye yiyahura apfe ibaza ariko theater iri hano niyo kubwira Puriya ati nawe wakwiyahuye ukava mu bantu no gusebya umuryango we bose babereka ko nyagasani Puriya yarahagurutse nyakubahwa nyakubahwa Puriya yarahagurutse me stage pe jaake kuch kehna hari cyo nshaka kuvuga kuri stage wetaha we waranatwite taha Puriya baramuziminya kya mujhe ijazat milegi please ese mwamuruhusha ngaho genda uvuge umukobwa yise asaba ijambo abonye ikintu bamusebeje wanda yawe bega inda baguteye ese ubundi ubwuzi se umwana cyabaye guteye wasinze umva amagambo dore n'abakobwa bagenzi be ngo baramuvugiraho kandi bari abakobwa kenshi usanga bavuga genza abakobwa amaze gukuramo amada nka 50 ariko ubwo wabona nabo bari muri aba bari kuvuga please to body please we mucheke ureka vuge bato kare rije use ureka gira icyo tubwira na Jay aje ni umuntu byibura ubasha kumuba hafi bijo apne natek dekha ure mukobwa Puriya amufuze muri theater bo mehi ho ha wundi mwashaka kugaragaza usibye nge natek bahut accha tha mwakirnye neza pe gaya he ndetse mwanandite script neza ndetse mwana byactinze neza mwa performance neza ke andar ki samasya ko एक गलत नजरिए से ariko kibazo mwayobesha ibintu mes natek se ye mpamvu bino bintu nje ntabyemera tugondi bole ari bijme ubundi ngaho mvuga gute mu bantu juziba mfa bantu pe iske antse
ibi naho birangiriye niho nemeranya nabyiriya theater irangiriye ulaki atmahatya kar li iriya theater yangirangiye umukobwa bateye inda yiyishe kyuki usko lagta hai usne bhayanak pa kubera ko umukobwa yatekerezaga ko yakoze icyaha gihambaye kuba baramuteye inda igiya ariko umukobwa nta cyaha yakoze igiya nje nanje nta cyaha nakoze kuba ntwite icyaha nakoze nuko nakunze umuntu saki dil se pyar kiya nakunze umuntu mukunda n'umutima wanje wose likina mutse galti ariko yego ndabyemera none hari irindi kosa nakoze gukunda nago bivuze gusambana bot bari galti nakoze irindi kosa rihambaye nanone Niyo kili ne ariko naga rinje nkenyine wakoze iryo kosa harundi muntu twafatanije iryo kosa lekin usne jab zimmedari ariko umuntu twakoranye iryo kosa cyangwa se twasambanye iyo yirengagije cyangwa akanga kwemera inchingano ze tume kya karti nari gukora iki nari kujya he nati ese nari guhitamo ihinzira cyupriya ne it natik me apnaya ese nari gukora ibyo yupuriya mbonye mu nkuru mwakinagano yakoze nange nkiyahura mera biman kiya ki mezair ki shishu nubwo nange nashakaga kwiyahura ngo mpfe pasi ka phanda lagalu nange nari kwimanika ipacangaje no muhanda wa gari ya moshi kangonga kubera ko bari banteyinda nesa kuch nahi kiya ariko ibyo byose sinabikoze chai mujhe kulta kahe gandi gandi galiyan de mushobora kuntu ka mukanyita ingegera me huto ariko nyuma y'ibyo byose nange ndi mama ndi umubyeyi agar meri shadi hui hoti mantra aur phere pade jate आप लोग मेरी कितनी इज्जत करते iyo nza kuba narakoze ubukwe nka gukora ya migenzo yanyu yose buno mwari kuba munyubaha munyitayeho kubera ntwite ndihandite mira sibyo beti esa mat kar ariko ibyo mwibikora nuksan ponchega ntago ari byiza ku mwana kar bache ko fayda ponche kora bino nibyo byiza ku mwana dunia ka sabse mwari kuba mumbwira ngo kuba umubyeyi niwe mugisha wa mbere ku isi iyo nza kuba narakoze ubukwe mumbwira ngo umwana ni impano y'Imana pere nahi pade ariko kuko nakoze imigenzo yanyu y'ubukwe batanje shop ban gaya byahise biba nk'umufumo kuba naratwite dal gaya hot samaj ne pere sa aho bigira naho society kubwira atamahita mahari namwe gusa kiyo majburi me apna kubakobwa nkanje rero badafite kirengera badafite cyabafasha apna bacha gira do udusaba gukura minda sibyo apne jism se nikal pheko ndetse ngakuramo igice cyanjye nkagikura mu nda yanjye bimeze ngo kwikura igice cy'umubiri wawe udashaka gukuramo inda yaniki sobanuye ko nta umwana wanjye atandukanye n'igice cy'umubiri wanjye kindi naba ntashaka nko kuvuga ngo wikwiyeho akaboko iyo ukuyemo inda nawe umeze nkaho wiciye nk'akaguru kuko utagashaka kandi ari igice cyawe ese nkuyemo iyo ndabyo ntabwo byakwitwa icyaha nibyababaza मैं घंटों सोचती रही तभी अचानक आवाज सुनाई दी nabitekerejeho cyane ubwo numvaga ijwi rimpamagara ngo mama wamuteye inda arikanga tute deka naratunguwe ndebera ahantu hose nta muntu n'umwe nabonye kibugara ijwi ryaramamagaye ubwo nari ngiye gukuramo inda iri andar se rirambwira ngo mama ndi mu nda yawe urantwite kahema ndetse namaze no kuvuka ehu ndetse yarambwiye ati ubundi mu nda yawe ndi kugendamo abise esto ni ako mesus kara ndetse ubu natangiye kumva isi ni ku mwana nari ntwite yambwiye tiri yankose bahut si burayiya he bahut si dukh hari akabaro hari n'ikibi kidukikije ndetse ibi biri impande zose iyi dunia sundar he ariko nanone iyi si ni nziza like ntina cyane ndetse iyi si rwose ikwiye gutubwamo nanjye ndifuza kwibamo uwo mwana yarambwiye ngo nanjye ndifuza kuza muri iyo si mama Mama nanjye ndifuza kuzavuka ngakina nkishima ngaseka. Tumira este. Uwo mwana nari ntwite numvisha ijwi rye rimbwira ngo nunyicuraza kumunsubije inyuma. Numvisha umwana nari ntwite munda mbwira ngo winyica winyica. Buriya niyo mpamvu bakubwira ati umukobwa wakuyemo inda. Ntago abakitwa umukobwa bamwita mama nyakwigendera. Iri jwi ry'umwana warundi munda ngiye gukuramo inda ryarambwiye ngo mama winyica. Ba mama nyakwigendera mwese ndabasuhuje. Nono naro gusanga muri ari mama nyakwigendera umwe ni ba mama nyakwigendera nka 20 ibaza abo bantu nzajya mvunira mu mavi nondi iyo mico ni mibi yese gakondo yanjye kari mwijo nzajya nzibwiza kuri zininja nimara kumva ijwi ry'umwana warundi munda mbwira ati winyica nibwo nahisemo mfata icyemezo cyo kubyara inda ndavuga ni uyu mwana reka mubyara wo kugira ngo nkuremo inda nk'ikimenyetso cy'umugisha w'imana umwana namuzanye muri iyi si nuzuza ibyifuzo by'umwana ndetse nzuzuza n'inshingano umubyeyi wese akorera umwana we ntago nzamukuramo
अब आप लोग ही मुझे बताइए नोनोनी mumbwire क्या मैं गलत ese nakoze ikosa kuba narakuyemo inda kuba naremeye kurera uyu mwana nkamuzana muri iyi sinziza namwe mubamo ese mwe ubundi muri kureba iyo babakuramo umve tsuhuje nchuti Joseph uwamutenda niwe wambere wahagurutsa mukomera mashyi uwamutenda niwe wambere wahagurutsa kuma mashyi umukobwa yakoze igikorwa cy'ubutwari etse yatinyutse no kuvugira mu ruhame aravuga ati ngiye nanze kuba umwicanyi bica abana nkwite mitamo kuzana umwana muri iyi si ere gushaka no gukuramo inde je ugapfa ubwo se wabusize iki ako nimba arabikoze nakibaza imana ibabarira ibyaha byose nawe yarakubabariye nimba arakuyemo nimba ari nuwayikuyemo ninjoro nawe ntiyabura ntaribi wari wakinnye theater amuvuga nabi kandi ni inshuti y'amagara Anju nawe yamusabye imbabazi aho yamusabye imbabazi umukobwa ku ishuri babonye ko ari umukobwa w'intwari baza kumubwira ati tubabarira ubwo wanakoze neza cyane wakoze neza puriya kureba hano bamuguriye n'akantu azaryamisha mu mwana bivuze ngo yaberetse ko bari baribeshye abanyeshuri bose nabo babonye ko bari barakoshije kumuha kato ngo nukatwite cyane ko abenshi muri bo bigana kaminuza uzamada bakuye kaminuza ariko yo mu Buhinde mu Rwanda rega turabana biza misensek gaturare dore cya kigoryi cyamuteye inda sasa era nicyo batangira bakabona noneho nk'umugabo umbwa ewana mbaye ewana umukobwa sigaza ku murongo kuri muri library bose bakamuhana inzira ewana mu muhinzira tambuke ni umubyeyi kine nkundi mubyeyi wese batitaye ngo ninda yakoze ubukwe cyane yakoze ubukwe indi barinda umwana bari umwana kandi se bitandukaniye kuko agiye imbere wa mugabo ngo mbahaye umugisha none mugende mubane muryamane n'ubundi byose ni kimwe umwana azari wa wundi nyine iyo mpamvu umwana buriya bakwiye uburenganzira bwe bwose umama hano asigaye ajya kunama bikanga ndapfuye aruwaje amutoragurira igitabo muri library wamuteye inda natangiye kumwikundisha ura birangira abahungu bihakanye inda inda zamara kuvuka nyine bagatangira kuza kugira gute wanyeretse umwana se ndakwiyamye uyu mwana none nta nubwo uzige umubona yeah Dad? Papa? क्या है बेटा? मैंने ये कुम्हार नो? क्या है? हर एक चीज़ उन्हें हिस्से मो? कैसा फैसला? मैं ये जी दशा को शिंजर नो वाना पुरिया उम्फ़ाकांड उम्बिजे ये बच्ची ये कुछ जगह शिंजर ना पुरिया चीज़ अच्छा नहीं मगानो आज उपयोग मुश्किल ची ये मैं अब दादी रेगनी सवा She's a gem of a girl गुलशन भाई होंगे ना घर पे हाँ ठीक है आराम से बात होगी ओके बाय लेकिन माँ शाम तक क्यों माँ अरे बेटा इतना उतावला क्यों हो रहा है आज शाम को तेरी शादी की बात हो जाएगी अब गाँव ये मगरों बाबू राजा खूब पहले से ही पसंद कर देते हैं गोबारे मस्त नहीं जीवा गुकुंड बच्चे गुकुकोरे रुबक sasa byarangiye Jay bemeje ko agomba gushingiranwa na Puriya uko aje avuga ngo agiye gushingiranwa na Puriya hari n'undi wafashe imodoka nawe ushaka kujya gushingiranwa na Puriya n'uwa muteye inda ewana umukobwa nawe uzinshaka wabonye urukundo rwa nyarwo umusore yakunze umukobwa aramwanga umukobwa barinda ubwo bamuterana inda arabyemera ati nubwo bamuteye inda ngiye nzashakana nawe ewana umwana nzana mwiyandikaho iki nacyo cyasaze ibana ngiye gushyingiranwa nawe ubundi namwangiraga iki to kiri kugenda ewana ndashyingiranwa nawe bose bari kugenda bibona bari kumwe na Puriya kumbe Puriya nawe hararitwitiye ewana uyu mukobwa yari na mwiza afite n'imico mwiza namyangiye iki ngo ndi mu maninja atangiye kwicuza ewana kagende musaba imbabazi dukora igikwi yeah uyu nawe ngaje gushaka Puriya bashyingiranwe katurore nuwamuteye indaraje ha yigukingura hano
yabonye wiyakanye inda y'umukobwa wabaje. Ndabasuhuje mama. Kya main andar aa sakta hu? Ese wa makaribu? Theek hai. Se yadutereye umwana induka yihakana se bamuha karibu aje kubasaba ngashyingiranwe nawe. Tum vaan baitho. Icara ndaje. Icara. Uyu nawe aje kureba Puriya. Ajay? Kahan? Uri hano? Yeah. Bahut dino se ek baat kehna chahta tha. Hari ikintu maze igihe kinini nifuza kukubwira. Ariko nabonye uko nkubwira. Bhagwan ke samne keh do. Natekereje ko byaba ari byiza. Ajay? Nimbi kubwirira imbere y'Imana yamusanze mu rusengero. Puriya. Priya main tumse. Puriya. Main tumse shaadi. Ndashaka gushyingiranwa nawe. Puriya rikanga. Ndashaka gushyingiranwa nawe. Numwite inda yabandi. Yego ibyo nago mbyitayeho. Basaza b'umukobwa iki ni cyakigoryi cyateye sist ndakikamwihakana muzena wavayo kirakora iki mu nzu yanyu do aje kudutuka kivayo ntawa sabuje dutkarte ndabizi mwese buno mwaranyanze mwarandakariye manager kia narugo nguye kubabarirwa kubwi ibyo nakoze pe lekin phir bhi aaj मैं आप सब अरे कौन जिन आशिकों बस सभी बाबाजी आशिकों सभी बाबाजी अगर हो सके इन्बा मुझे शोभ ये अरे ना बाप फुकामिर मुंबा बारीरी तो मुझे माफ कर दो दबी इंजन से मुंबा बारीरी निराउरु बारा मुरे बच्ची चिगोरी चाटे मुशिचिवा चिंदा मुशिचिवा चरहांगे इका ले नरीम बुइब्जीशी मुब्जान्यो आज मैं वो मैं प्रिया से शादी करना चाहता हूं। शागु शिंजरन वाला पुरिया। ए निवातुब गये करो मुकोबगं गोहा मुबच्चनों मुचीचुरो चाफता मोतंदा ईशुरा। क्या बोलूं आजे? ना फुगिची आजे ये। तुम सब कुछ जानते हो? उसी भी नुबजांजे जो सब जान बायो वो जुबरजोन वो इतना रोशाको तो शिंजरन वाला। ये गो पुरिया। Wewe mkiru rabi fuga hichi. Uyasha gusaba imbabazi. Mujiaro likufuga tinda. Nubuga tani njwa higu teri. Kuyu mngana ba munya ndike onje enza. Mumenjira chigozi na seriraki. Sache asume. Na kamini rifari. Tumara prashit hugia. Ijiano chayo wa mngana usanga waji kuzu. Gusaba imbabazi. Katorori. Viki. Viki. Viki bimeze sa mngana turakuba bari ye. Imba ifuza gushinjira nunga na mushiki wacho. Uyungu ya reno Puriya bigeze gute Indira mufata Indira mufata Puriya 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 Anju ya rari hano Indira mufashe Chava Puriya Bigeze gute Puriya Ajay Jalizam Ajay hamagara ambulance Sakwenda Hamagara imbangu chira gutabara Puriya Patrori Yeah Hari ninja wamge ngo nazo zitwa imbangu chira gutabara Ngawa iji koreye kuri fona tuwe banguka Sayeri yus Turabasuhuje imbangu chira gutabara Jira no kwa muganga yasanze arundi wahageze. Na wahitaza gufata Puriya. Ni wamuteye inda. Puriya. Puriya. Nagiya. Diano Puriya. Ivalo ni mujhe maaf. Diano Puriya. Haan beta ghabrane ki koi baat nahi. Na mafi guhangayika. Ho jayega. Ibintu byose bigiye kumera sawa. Ab jaldi se khushkhabri de do. I love you Priya. Ndagukunda Puriya uze kuma makuru meza Puriya. Umva ariko. Barakwereka umukobwa yarabyaye igihe cyarageze umukobwa aribaruka yeah. आज मैं बहुत खुश हूं प्रिया मेरे कारण तुमने जो कुछ सहा है वन्युसे मुरी byinshi kuberanje Puriya nanjye bwanje ne wisoni nibyo nagukoreye esamne vada karta hu ndagusezeranyiriza imbere abantu bose iteka nzakunezeza karte kaunga nzakubera umwunganizi mu buzima babyeyi barishima bas sirf ek baar bas simbwira bwa rimwe ki tumne mujhe maaf kar diya kumbabariye
माफ तो मैं तुम्हें कर ही चुकी हूँ राहुल। नरक कुआं बारी है चेरा राहुल। साथ नहीं खड़ी होती। Congratulations राहुल, मुबारक हो प्रिया। ये न कुआं बारी रसना कमेंट कुम्ही नहीं हानो। लामत रहे। इमानी गुम मुझे शपुरिया। इतर से तुम दोनों को। नेतसंदा भी फूरिज़ा ओबो कुए बगी जम गेम भी वाबीरी। ओबो कुए। शादी के लिए हाँ नहीं की। जे ना को निचे से ने मेरा कुछ शिंजर नुगो नवारी कुआं बब जाई बारी कांग। वे हम गाना रफो की बिच कुए राजी कुतु कुरे जिससे। नहीं की तो अब कर दो प्रिया। भी फुके नो नो प्रिया। बारे राहुल। मैं तुमसे शा। सी चाकु शिंजर नुगो नावे। तुम्हारा बचपन। आपको अब गौर रखा कोड़ी ची। शायद तुम भूल गई कि तुम्हारी गोद। वी बच्चे कुफ तुम गाना वाला राहुल। वो ये न्याकुबा। मैं मीरी। वो युनुम गाना वांची। नबचाई। इलिए तो योला दूसरी दिन मर चुकी थी। Uyumgana rawura mesenga yapfuye kuri we. Umunsi yambwiraga ngo nkure minda. Use zinda. Ariko uyu mwana naramugumanye. Ndamubyara. Bivuze rero umwana nagaru warawuru no wanje kuko wanenda yarambiye ngo ninkure minda. Bivuze ngo umwana we yarapfuye uyu ninge wamubyaye. Mary. Uyu no wanje gusa. For Mary Bull. Nani kosa nakoze Puriya? Hapto muje mpabarira Puriya. Mpabarira. Ndakwinginze. Rahul, umbabarire Rahul. Tumse shadi nika. Ntabwo nashingiranwa nawe. Ye mera akri faisla hai. Wo ndo mwanzuro wanje wanyuma. Sinakubonye kurupfu rw'umubyeyi wanje, sinzakubone kurupfu rw'ihene yanje. Igiye nari ngukeneye sinakubonye. Ntabwo umwana ari no kurira. Teri faisle ki wajah. Mwana wa. Watubwira impamvu iri inyuma y'umwanzuro ufashe wo kudashingiranwa n'uriya. Mama. Ata. कि पति पत्नी के संबंधों में सिर्फ मामा सेवाम के अंगुर कुंडों निरुआजी शकुबर गुआसी का सिरुगो भी होनी चाहिए हवागो बकुबा होनो कुबा हन्ना भी हो रहो हगती या बाबा आना चश्मे बकुंडा ना अपने पति के लिए मेरे दिल में वो ही इज्जत नंजरंदी फोज़ा कुजुबा हूँ मुगबो आंजी गुर्चो Mbuko nawe wubashye papa sasa umukobwa nago yashingiranwa n'umusore nkuri ntiyazigera mwubaha bitewe nuko yamwemukiye n'umusore ntiyazamwubaha Lekin Rahul boys ariko Rahulu hamesha ke liye yabuze icyo cyubahiro nagombaga kuzamuhiteka ariko umwana watekereza ku mwana wawe umwana wawe basa akeneye papa ese ubuzima bwawe bwose ntabwo uzigera ushaka umugabo nzakora ubukwe ariko nzashingiranwa n'umuntu nubaha wambaye hafi mu bibi n'ibyiza मुझे अपनाने का साहस दिखाया। वो गुआ वो मैंने कौन वो इतना योंदी मोना गई तमो कुबाया अंगूंडा। इतने ने विशेषण ना हुई। वो निवे मुग्गा मुझे नहीं है। इतने क्यों बकुमसुरे मुबाई हाफी वामगो बाशी। आतु वामैंने कौन वो इतना योंदी मोना का कुमेज़ा कानी ताहो। इंदा कजिरा। वो कबो आजिरंगो ने उस दिन मंदिर में जब तुमने अच्छा ही उनको हम प्रपोज अगर चाहिए कुरसेंजरो वक्त फैसला कर लिया था नहीं समित तमर को संफाती चेमिजो क्या हुआ कुछ कह नहीं पाए उस वक्त हाँ करती तो मेरी मजबूरी लगती उसे भी तम जाए मेरी छोटी बच्ची को अभी बाई बीबी उसे भी रखता अंदो कहीं अच्छे क्या तुम अब भी ऐसे बात सिवानी मेरा Wanje mera tukibanira uyararibaje cyaje umwana wanje giye kurirwa n'undi mugabo. Hampria. Yego Puriya. Uje tumpe garve Puriya. Jewe ntewe ishema nawe urabizi ndakwemera. Twibanira uwo mwana nzamurera ariko uzamunyandikeho. Do. Mwana wabaye mugarire hangana. Ndetse ndishimye cyane uyu munsi. Tujye kwibanira icyo bita urukundo rwa nyarwo. Uyu yatangiye kwisetsa. Congratulations. Félicitations Ajay. तुम्हारे लिहाज से मुझसे एक बेहतर इंसान हो। वरांचीन जोरांदुशे मुर्जब गोसे, नांचे नाकीफुशे कुना कबाई मिसिंग हावे। प्रिया, उम्मांजुर फशन वन्याओ। भगवान तुम दोनों को हमेशा खुश रखे। ईमान इज़ाब हो मुझे शोय होनो युम्मका, वो नो यबाय युम्मका वन्याओ। बिफुरिशिप जीज़ा, इकंजेंदी, अत्ता बिफुरिशिप जीज़ uyu mukobwa yari umwana mwiza nuko kiriya kigoryi cyamudaraze kikamushuka wenda kikamutera inda kimwizeza urukundo kimubwira ko kitabaho batari kumwe ariko ubundi uyu mukobwa ni umwana mwiza yeah auntie yakubahwa kimanzuri yo rashirwa cyaye icyo dukeneye muri kano kanya ni umugisha wanyu tujye kwibanira ababyeyi nibo bararize babonye umugabo kuko umwana wababaye hafi w'umuturanyi wakomeje kwita ku mukobwa wabo ku buryo yemera no gushaka umukobwa wabo umukobwa wabo atwita inda y'undi muntu akavuga ati njyewe ahubwo niba mutera n'izindi azazizana ariko tubane babahaye umugisha
Bukeze. Uyu munsi nori buze kuma indabyo. Yateruye kakana. Aka kana nzagakunda nk'akanje. Kikwere ku muntu w'umugabo wa nyawe. Akana atakagapfa kuba ari akana k'umugore nkunda. Ntaribi. Yafashe akana kano kana nzakarera. Uyu mukobwa nawe mukure muri iki gisebo bari baramushyizemo. Yasigaranye n'umukobwa abaturanye bareba. Bakitaga kiya kehinana.